itariki 30 koza 2022 uyu ni umunsi 334 mu minsi igize uyu mwaka haraba umunsi umwe gusa umunsi umwe wonyine ngo uyu mwaka urangire turi ku wa gatanu wa 53 kuva dutangiye 2022 turi mu cyumweru cya nyuma icyumweru cya 54 mu byumweru bigize uyu mwaka wa 2022 ku bufatanye bwa DSTV umaze kumenya ko ariyo igufitiye dekoderi y'abasobanutse kandi basobanukiwe iyo dekoderi ikaba yitwa DSTV ni dekoderi yakweretse igikombe cy'isi imikino 34 yose atavuyeho n'umwe akaba ariyo dekoderi iriho ibyo ukwiriye kureba byose mu byiciro byose by'abantu bitandukanye yaba abana yaba abakuru yaba abakunda imyidagaduro abakunda amakuru abakunda film ndetse n'abana batoya nyine amasomo yanyu ntahandi ari ari kuri dekoderi ya DSTV wabwira ababyeyi bawe bakayigura hanyuma ukabasha kwimenyera ndetse no kwiga amasomo atandukanye aba kuri dekoderi ya DSTV ibyo bari rero kuri itariki mu isa siporo reka tubihere ku basportifu bavutse kuri itariki barimo Tiger Woods yavutse kuri itariki mwaka w'1975 uyu munsi yujuje imyaka 47 akaba ari umunyamerika wamenyekanye mu mukino wa golf aho yatwaye ibikombe 15 bikomeye muri uyu mukino wa golf akaba yaravukiye ahitwa Cypress muri leta ya California uyu mugabo yamaze ibyumweru 683 ari nimero ya mbere ku isi mu mukino wa golf kuri itariki kandi havutse umusportifu wundi witwa LeBron James yavutse kuri itariki mwaka w'1984 uyu munsi yujuje imyaka 38 uyu yavukiye akunoni muri leta ya Ohio akaba ari umunyamerika ukina umukino w'intoki wa basketball muri shampiyona leta zunze ubumwe za Amerika NBA akina muri Los Angeles Lakers LeBron James amaze gutwara NBA inshuro enye 2012 na 2013 yayitwaye muri Miami Heat 2016 ayitwara muri Cleveland Cavaliers na 2020 muri Los Angeles Lakers aho hose yabaye MVP w'imikino ya nyuma amaze kandi gukina imikino y'intyoza za NBA All-Star inshuro 18 zose muri iyi mikino kandi ya NBA All-Star amaze kubamo MVP inshuro 3 yanatwaye kandi umudari wa zahabu mu mikino Olympique ari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'umukino wa basketball mu mikino Olympique yabereye i Beijing mu Bushinwa mu mwaka wa 2008 n'iyabereye i Londres mu mwaka wa 2012 uyu mugabo kandi LeBron James ari mu basportifu bakize cyane kuko Forbes muri uno mwaka wa 2022 yanditse ko atunze biliyoni y'amadolari LeBron James yinjiye muri NBA mwaka wa 2003 atoranyijwe na Cleveland Cavaliers undi wavutse kuri iyi tariki yitwa Daniel Amokachi we yavutse mwaka wa 1972 uyu munsi yujuje imyaka 50 akaba ari umunyanigeriya uza akina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga muri Club Bridge aho yanakinaga asatira mu ikipe y'igihugu ya Nigeria uyu mugabo niwe watsinze igitego cyabimburiye ibindi muri UEFA Champions League ku ya 25 gushyingo mwaka w'1992 hari mu mukino Club Bridge yatsinze CSKA Moscow igitego kimwe ku busa Daniel Oefin Amakachi niyo mazina yose uyu mugabo akaba yaravukiye i Kaduna muri Nigeria yanyuze mu makipe nka Lancers Biz anyura muri Club Bridge Everton Besiktas Colorado na Salawa United n'ikipe y'igihugu Nigeria yakiniye imikino 44 akayitsindira ibitego 13 naho uwitwa Jean-Claire Todibo we yavutse mwaka w'1999 uyu munsi afite isabukuru y'imyaka 23 uyu musore ni myugariro w'umufaransa ukinira ikipe ya Nice y'iwabo mu Bufaransa iyi kipe ya Nice yabanje gukinamo nk'intizanyo ya FC Barcelona uyu musore yakiniye kandi ikipe ya Toulouse akinira FC Barcelona Schalke 04 Benfica n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa batangije imyaka 20 amaze gukinira imikino 9 gusa naho mu bitabye Imana ku itariki nk'iyo y'abasportifu barimo uwitwa Sonny Liston umunyamerika uza akina umukino w'iteramakofe wabaye nimero ya mbere ku isi hagati y'umwaka w'1932 kugera mu mwaka w'1934 yitabye Imana ku itariki nk'iyo mwaka w'1970 azize indwara y'ibihaha ku myaka 40 uwitwa kandi Johnny Ward umwongereza wahoze akina umukino wa rugby yitabye Imana ku itariki nk'iyi mu mwaka w'2019 afite imyaka 78 gato rero no ku bihe by'ingenzi tutapfa kurenza ingohe byaranze itariki mu mateka y'imikino itandukanye ku isi ibyo reka tubere mwaka w'1975 ku itariki nk'iyi Oleg Brokin wari rutahizamu wa Dinamo Kiev yegukanye Ballon d'Or ahigitse myugariro wa Bayern Franz Beckenbauer na Johan Cruyff igihe 1977 ku itariki nk'iyi witwa Yvonne Goragong yegukanye Australia Open
yuza Grand Slam ya gatandatu nyuma yo gutsinda mugenzi we w'umunyaustralia kazi witwa Helene Gulay amaseta abiri ku busa. Igihumbi magana cyenda mirongo inani ku itariki nk'iyo witwa Karl Heinz Rummenigge wari rutahizamu wa Bayern n'ikipe y'igihugu y'Ubudage yegukanye Ballon d'Or atsinze Umudage mugenzi we Bernard Schuster wakiniraga FC Barcelona na Michel Platini wakiniraga Saint-Étienne. Igihumbi magana cyenda na mirongo inani na gatandatu ku itariki nk'iyi uwitwa Igor Beranov rutahizamu w'umunya Ukraine wakiniraga Dynamo Kiev yahawe Ballon d'Or ahigitse rutahizamu Gary Lineker wa Barcelona na Emilio Butragueno wa Real Madrid. Igihumbi magana cyenda na mirongo inani n'icyenda ku itariki nk'iyi uwitwa Dmitry Volkov yashyizeho agahigo ko koga metero mirongo itanu aho yazikoze mu masegonda makumyabiri n'arindwi n'ibice cumi na bitanu. Mu mwaka wa bibiri na cumi na gatandatu ku itariki nk'iyi hari ku wa gatanu ku itariki ya mirongo itatu Ukuboza nyine bibiri na cumi na gatandatu hakinwa imikino y'umunsi wa cumi n'umwe ya shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Hakinwe imikino itandatu mu gihe wagombaga guhuza Pepiniyeri na Marine utabaye. Icyo gihe Mukura yatsinze Amagaji igitego kimwe ku busa akaba ari umukino wabereye kuri stade ya Huye aho igice cya mbere cyarangiye Mukura ifite igitego kimwe cyatsinzwe na Shyaka Philibert akaba ari nako uwo mukino warangiye. Ikipe kandi ya Sunrise yatsinze Gicumbi ibitego bibiri ku busa. Uyu mukino wabereye kuri stade ya Nyagatare aho Sunrise yafunguye amazamu ku gitego cyatsinzwe na Babu wa Samson na Gadi wagitsinze ku minota 36. Ikipe kandi ya AS Kigali yatsinze Etincelles igitego kimwe ku busa. Uyu mukino ukaba warabereye kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Uyu mukino warangiye AS Kigali itsinze igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Sebanane Manuel Crespo. Ikipe kandi ya Espoir yatsinzwe n'ikipe ya APR ibitego bibiri ku busa nyuma y'imikino icumi idatsindwa. Ikipe ya Musanze kandi yatsinze ikipe ya Bugesera ibitego bibiri kuri kimwe. Uyu mukino wabereye kuri stade ya Nyakinama. Ikipe ya Polisi kandi yatsinzwe n'ikipe ya Kiyovu ku itariki nk'iyi mwaka wa bibiri na cumi na gatandatu ibitego bibiri kuri kimwe. Undi mukino wabaye n'umukino wahuje ikipe ya Kirehe na Rayon Sport. Uyu mukino warangiye ikipe ya Rayon Sport itsinze ibitego bitatu kuri kimwe cya Kirehe. Ku itariki nk'iyi kandi mu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani ikipe ya Polisi FC yatsinzwe n'ikipe ya Bugesera ibitego bitatu kuri kimwe. Iyi kipe ya Polisi niyo yari yakiriye Bugesera kuri stade ya Kicukiro. Ni nibyo naguteguriye bike mu byaranze itariki mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Twibutsa ko tubikugezaho ku bufatanye bwa DSTV igufitiye dekoderi y'abasobanutse kandi basobanukiwe yitwa DSTV. Naho njye ubigutegura nkanabikugezaho ndi Escafifi kuri Radio Odis. This was Today in Sport History with DSTV. Ten Sports. Amakuru y'imikino. Ten Sports. Sports. Kuri Radio 10. Simply, we're wonderful. Kasisa washindi. Nguvu ya majemedari. Uchambuzi kamili ni ndani ya Ten Sports. Urukiko twadundusha habari za michezo. Kuri mwe mwese mukomeje kubana na mirongo inani na karindwi n'ibice bitandatu, mirongo icyenda na gatatu n'ibice bitandatu, hanyuma ugashyiraho mirongo icyenda n'icyenda n'ibice zeru. Mwese turabaramukije. Ikiganiro cyitwa Urukiko rw'imikino. Tumeze neza cyane twebwe.
hano ku gishusho na mahoro rwose akayaga ndakumva muri studio ariko no hanze bariyo barambira ko rwose akayaga kameze neza cyane ese wowe ahura mukiye byifashe bite umere ute abari kutwumva bari muri bisi zitandukanye reka tubasuze cyane hanyuma reka tunasuze cyane abantu mwese muri kutwumvira mu maguriro atandukanye abantu mwese muri kutwumvira mu salon de coiffure turabasuhuje hanyuma dusuhuje cyane abantu mwese muri kutwumvira kwa muganga ariko tunabihanganisha niba ari wowe urwaye urwaje nawe reka tumubwire tuti ihangane rwose kuba umuntu arwaye ni ikimenyetso kikwereka ko rwose nyagasana hari kuko urwaye ni na ukira kandi ukira ni na uba muzima ibyo byose rero ni ibiranga ubuzima bwacu bwa buri munsi ni wa gatanu wa nyuma 2022 ibintu mutaza kubyibagirwa turi ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 12 2022 najibuka mu kwezi kwa 12 tugutangira hiti yarambajije ati imihigo ari warihaye wageze kuri kangahe ku ijana bazanyamo n'abantu benshi babyibaza hakagira ubona igisubizo hakagira ukibura ibi byose ni bigize ubuzima nyine bwa buri munsi hanyuma na 2022 yaranzwe n'ibintu byinshi cyane rero bijye bitandukanye hari imikino igiye itandukanye yabaye muri 2022 hari ibije bitandukanye twagiye tubona muri 2022 ako n'umwaka utarigeze urangwa na achievements zo ku rwego rw'ejo cyane cyane muri sport nyarwanda ubwo usibye nka Salima Mukansanga twavuga witabiriye igikombe cya Afrika gasifura akaba n'umudamu wa mbere umunyafrika rusifiye iyo mikino nyine y'igikombe cya Afrika haniyongeraho kuba ari umudamu wa mbere umunyafrika nagaragaye mu mikino y'igikombe cy'isi ukongeraho Moise Mugisha watwaye etape ya mbere ya Tour du Rwanda kabiri n'igice kimwe ibindi byose ni by'ubuzima bwa buri munsi ubwo ngo niho ahita haza nkaba KNC bagiye batsinda amakipe arimereye cyane muri uyu mwaka wa 2022 kuko niba atsinze ikipe nka Kiyovu agatsinda Rayon Sport akanganya n'ikipe ya APR nibyo twavuga byagiye biranga uyu mwaka ku buryo ugiye no gutora umusportif waranze umwaka mu Rwanda biri mu bintu bya gusaba amasaha menshi bikagusaba analize nyinshi ariko imibare yose ukusanya wisanga Mukansanga Salima ariwe uyoboye abandi bose muri uru ruganda rw'imikino muri rusange hanyuma reka mbere yuko twinjira muri ibyo byose byagiye biranga uyu mwaka tubiganiraho gato reka maze mubwire ko mu gihugu cya Espagne ku mugoroba ikipe ya Girona yarayinganyije n'ikipe ya Rayo Vallecano ibitego 2-2 hanyuma ikipe ya Rayo Vallecano ni ibitego yatsindiwe na Camelo ikindi gitsindwa na Palazzo mu gihe ibitego bya Girona byo byatsinzwe na Castellanos hanyuma ikindi gitsindwa kuri penalty na Saiz mu kintu za kurangira ibitego 2-2 hanyuma indi mikino yabaga ikipe ya Real Betis yanganyije ubusa ku busa n'ikipe ya Athletic Bilbao hanyuma ikipe ya Atletico de Madrid yo yatsinze ikipe ya Elche ibitego 2 ku busa ibyo bitego 2 ni bitego byatsinzwe na Wawa Felix mbere yuko igikombe kizi gitangira no munota arumerewe neza cyane hanyuma Alvaro Morata nawe yaje gutsinda igitego cya kabiri cyo ku munota wa 74 ikiza gihe kiri muri ibyo byose nuko nyuma yuko yagiye mu mikino y'igikombe kizi na watamerewe neza mu ikipe ya Atletico de Madrid Antoine Griezmann ibyo bitego bibiri byose ni imipira yatanze nk'ama assist mu kintu za kurangira ikipe ya Atletico de Madrid itsinze ikipe ya Elche ibitego bibiri ku busa hari ku mugoroba hanyuma mu gihugu cy'u Faransa ikipe ya Olympique de Marseille ku mugoroba yanyagiye byo ku rwego rw'ejo nabonye ba Dimitri Payet bashyiramo n'utugofero twa Père Noël bavuga bati Noheli turayitanze nubwo umwaka ugiye kurangira batsinze ikipe ya Toulouse ibitego 6-1 ni ibitego byari byinshi cyane byabaye mu kwidagadura kunini ku bakinnyi bagiye batandukanye b'ikipe ya Marseille balongiye batsinze bakora snack batsinze Payet yatsinze Chengizanda yatsinze ndetse na Nuno Tavares nawe yabashije kubona igitego muri ibyo bitego 6 ikipe ya Olympique de Marseille yatsindaga ikipe ya Toulouse hanyuma ikipe ya Lens yatsinze ikipe ya Stade Rennais ibitego 3-1 hanyuma ikipe ya Nice yanganyije ubusa ku busa n'ikipe ya Reims hanyuma ikipe ya Orléans yaje gutsindwa n'ikipe ya Montpellier ibitego 2 ku busa ayo mashampiyona twavugaga rero araza no kubakomeza kuri uyu munsi turiyo koko mu gihugu cy'Ubwongereza 3:45 ikipe ya West Ham United iraza kwimanuka mu kibuga cyane n'ikipe ya Brentford hanyuma ikipe ya Liverpool ku isaha y'isaha ine z'ijoro iraza kubikina n'ikipe ya Leicester City
hanyuma mu gihugu cya Espanya ho ikipe ya Getafe iraza kubikina n'ikipe ya Mallorca mu kanya saa 12 z'umugoroba, hanyuma ikipe ya Cadiz iraza kubikina n'ikipe ya Almeria, hanyuma Celta de Vigo yo iraza kuba ikina n'ikipe ya Sevilla saa 2 n'iminota 15, hanyuma saa 3 n'iminota 30 ikipe ya Real Valladolid iraza kuba ikina n'ikipe ya Real de Madrid ku isaha y'isaha 4 n'iminota 30 muri rusange. Ndabona ari nawe imikino yonyine iraza kuba ihari ku mugabane w'Uburayi. Ubwo indi mikino izagendeza muri iyi weekend cyane cyane nka Premier League iribuze gukomeza kwa gatandatu ku cyumweru na ku munsi wo kwa mbere azabakira, nta bintu byo kuvuga ngo iminsi mikuru ngo ibi byagenze gutya ngo ibyagenze gutya, usibye Noheli batangaho kukaruka bagakina kuri Boxing Day, ariko iyo byageze muri ibi bihe by'iminsi mikuru bahabara nk'ahantu ho gukorera amafaranga menshi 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 byo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma tukirimo turavuga uko dusoje umwaka, Perebe ntago ushoje kuko mu mpera z'uyu mwaka nibwo twababwiye ko yagiye mu bitaro. Uyu mugabo rero byaje kurangira muri rusange yitabye Imana ku mugoroba. Kazunga ni mu bantu babimbwiye mbere, waramutse neza Kazu? Waramutse. Mm. Ni inkuru yatunguranye cyane, yatunguye isi, ariko kubera ko yari amaze iminsi arembye. Mm. Abantu nyine bavuze bati nta kindi cyagomba kurikiraho kubera ku burwayi bwa kanseri yari afite. Mm. Butazakira. Bavuga nyine bati nta kindi nta kindi cyagitegerejwe. Inkuru itunguranye. Ntabwo nyine abantu mu miterere yacu tujya twemera ko umuntu yavuye mu mubiri, ariko ukurikije ko yari arembye uburwayi arwaye budakira, nta kindi kiba kitezwe, baba hategerejwe nyine ko umuntu ava mu mubiri. Kubera ko nyine kenshi aba aribwa kandi atazakira. Ubwo rero barakora ntibavuga ati ni ukwezwa umwanya ku wundi kugira ngo azataha ameze neza. Hanyuma rero yitabye Imana rwose muri iri joro, yapfuye afite imyaka 82. Nahoze mbona abantu benshi bagaruka kuri mesaje yanditse ubwo uwo bahanganye mu bihe bye witwa Maradona yari atabarutse nawe muri 2020. Yaravuze ati murantekereza ko hari ahandi handi ushobora kuzahurira tukagumya tugakina umupira w'amaguru, tukagumya tukikinira rwose, kuko ibihe twanyuzemo ntabwo bitwemerera ko umupira nyine byarangira gutyo gusa. Ni ubutumwa bwiza cyane nabonye bwongeye kugarukaho n'abantu, ndetse n'igihe yapfiriye rwose iyo foto yongeye gusirikira ku mbuga nkoranyambaga cyane, bashyiraho abagabo babiri bavuga ko niba ari ijoro cyangwa niba ari ahandi hantu bagiye rwose ngo babonye aba legend bo ku rwego rw'ijoro. Kazu, wagize umwanya wo kureba Pele, hari byinshi byinshi wamutubwiraho? Ntabwo namubonye akinye kera. Ko ibihe twabisanze tumenye ubwenge bavuga ati ukine nka Pele. Bakanatubwira byinshi cyane ngo babiri bavuga ko yari umukinnyi w'igitangaza, bigaragazwa n'igitangaza amacenga twagiye tubona kuri Zidane n'abandi, nayo yakoraga muri 58 muri za 60. Ibikorwa mu mupira w'amaguru uyu munsi bitangaza abantu. Nuko we bikoraga ntawe yabibonye. Bivuga ko rero Pele yari igitangaza. Niyo mpamvu bavuze ati ni umwami wa ruhago. Nabonye na Neymar yashyizeho ifoto Pele yambaye ikamba ry'ubwami. Hariyo mpamvu bavuze ati Pele ni umwami wa ruhago. Nta mukinnyi baravuga ati nta mukinnyi uzakina niyo yakora iki ngo azakora izina rya Pele. Messi arateganya guhabwa Ballon d'Or ya 8, ariko baravuga ati biragoye ko yakora amazina abiri Maradona na Pele. Ku byo bakoze ku byari bikomeye. None akarusho nyine Pele we yanatwaye ibikombe by'isi bitatu. 58, 60 no muri 70. 62 na 70. Kimenteye ubwoba ibikombe bitatu by'isi. Messi mu gusaza kwe nibwo abonye kimwe. Ibigwi biteye ubwoba Kazungu. Cristiano agiye kuzava mu kibuga nta gikombe cy'isi. Reba niyo mpamvu rero watu n'umwami wa ruhago. Ku mugani reba uburyo tubona Lionel Messi akina. N'ibintu byose yagezeho ku mugabane w'Uburayi, ariko igikombe cy'isi gitwaye ejo bundi afite 35. None ubundi igikombe cy'isi afite 18. Yavutse muri 48 afite 18 atwara igikombe cy'isi cya mbere. 62 afite 22 atwara icya kabiri. Muri 70 afite imyaka 30 atwara icya gatatu. Niyo mpamvu ab'umwami wa ruhago.
Nahoze mbona Keza Cedro ari kudukusanyiriza ibyaranze ubuzima bwe mu kanya gato turaza kongera kumubibutsa gato twongere tuzenguruke twibaze tuti yari muntu ki ese yitabye Imana ate yarwaye ryari uburwayi bwaje bute ese ibiguye agezeho byo ni ibihe ibi byose muraza kubikurikira muri iki kiganiro rwose nabonye azindutse arimo arabikoraho bita Keza Cedro nyuma ya munda y'isi rwose ntigeze aryama ari hano arimo arakusanya byinshi bigiye bitandukanye ku buzima bw'uyu mugabo mu kanya gato muraza kuba mubikurikira yitwa Nzabahimana Alphonse ati mwaramutse neza abacamanza mwese muri sale twahageze ati nje ndu wa mbere yanabyanise yute cyane byatumye hari utuntu tumwe na tumwe atandika neza yitwa Niringiyimana Jalene ati mwaramutse bashuti mutugezeho ayino buriya kuki gasenyi okay uyu ngo yibazaga ngo kuzana ngo abakinnyi bari mu bihe kuki bazana amazina hanyuma yitwa Habumuremyi Evote ati mwaramutse neza muri sale turahabaye turabategereje mu rukiko rubanziriza urwanyo mu mwaka wa 2022 yitwa Kadenes ati ni Kadenes Mugasura Rayon Sport ni byiza kongeramo amaraso mashya yitwa Emmanuel Munyampundu ati turabakunda urakoze cyane yitwa Mutabazi Celeste ati nabasuje cyane ni Celeste Misuri muduhe ayo muri APLFC hanyuma yitwa Sindayiga ya Eugene ati twabahaye ikaze uwo Celeste ari muri America basuze cyane bari muri America bateteza amatwi cyane amasaha bagoye cyane kugira ngo bategereze urukiko ubu ni mu masaha akura amasaha atandatu haraba bari kuri atandatu hari n'abari ku munane urumva ko amasaha atoroshye kuri bo ngo batwumva live abenshi batwumva babyutse urumva ni nkuko nawe wafata umwanya ukumva nk'ikiganiro nka saa kumi z'ijoro amasaha mabi cyane saa kumi saa cyenda ahubwo saa kumi kare bucya mu masaha kumi urumva abo turusha amasaha atandatu bari saa kumi abo turi imbere amasaha atandatu yego abo turi imbere amasaha arindwi bari saa cyenda z'ijoro ni amasaha agoye cyane ko nk'abarushesha mugabo bakunda kutwumva bari live sinzi icyo duherutse kuvuga ahita akosora hanze hanyuma yitwa Emmanuel Amani Hakizimana ati ejo murera mwayihaye iminota mike uyu munsi mwivugeho rwose ni isaha ya kabiri oya si ya kabiri ahubwo ntacyo ni ya kabiri saa tanu nta kibazo ati muze kuduha amakuru ya Hirwa Jean de Dieu yitwa Jean Ruvusha hanyuma yitwa Theodate ati turabakurikiye mu rukiko basaza hanyuma akaza Peter Love ati mbahaye ikaze nk'ibisanzwe kuri iyi saha urushinge ruba rwerekeje kuri 87 n'ibice bitandatu kuri APLFC byifashe bute Bellingham muri Liverpool yaba yagezemo mutubwire kabisa turaza kubivugaho nabyo hanyuma Jean Damascene ati ibiganiro arihe arahari rwose humura ntunzwe n'Imana Filma ati iruhuko ridashira kuri Pele hanyuma Kirabo Alemi ati tubahe ikaze bataramu dukunda none se Ruvumbu azasinya ari uko Yosefu ageze ati Kazungu mwana w'iwacu iburasirazuba ndagusuje cyane ndi Nyagatare nanye musuhuze n'abantu ba mu mujyi wa Nyagatare nawo uri muri gahunda ko ugomba kuba umujyi mugari Nyagatare Muhanga Huye Rubavu Rusizi na Huye Huye nayivuze Nyagatare Huye Rusizi Rubavu ko nuba ari imijyi itandatu yunganira Kigali igomba kwagurwa ikaba minini hakazakurikiraho indi nyuma ubwo rero Nyagatare tubasuhuze cyane tubasuhuze baba dukurikiye kuri 99 n'ibicezeri kimwe n'aba Rubavu bari no mu bantu frekansi yabivaho rwose bakatwandikira ari benshi cyane umwanya bati ntabwo tubumva ipfa gusamira gato ukabona barimo barakubaza bati byifashe bite ko tutabumva rwose bimeze bite bimeze bite bimeze bite hanyuma reka nsoreze kuri ibi bitekerezo by'abagabo birimo n'abatwandikiye mu kanya gato ati yitwa Junior Daniel ati ikaze kamara nagende ntacyo yatumariye hanyuma yitwa S. Duras Bugingo ati ndabasuhuje mwese bavandimwe turabakunda hanyuma kazu iyi 2022 turimo turasoza
bakubajije bati umuntu waha igikombe cy'umu sportif umwaka muri 2022 hano mu Rwanda nirwo n'urucabana ni Salima harundi so hangana nawe uyu mwaka yahize abandi Salima niwe ndashyikirwa nakaragaye mu rwego rw'isi isi yose kamenye ngo hari umusifuzi w'umugore wavuye mu Rwanda nta wundi ko abandi byo bakora byose ni mu rwego rwa Afurika gusa ariko bafite umwanya wa mbere kubera ko ari mu rwego rw'isi yose uwakurikiranye igikombe cy'isi yamenye ko hari umunyarwanda kazi uri mu gikombe cy'isi twakagura se tukabagira nka batatu bane twavuga ko abandi baza bamwungirije bari kuri ibyo bikwi byabo byo ku mugabane wa Afurika gusa abandi twashyiramo naho ze ndaranganya amaso nyimona birimo biragorana cyane abandi se ubwo nyine byibura muri Afurika bavuga ngo bakoze ibintu bikomeye biragoye yaba ikipe ntayo yaba umukinnyi ku giti cye mu mikino yose ubwo niyo tuvuga ntawe tubona ubwo nubwo ngo ni Salima wa mbere akanikurikira ubwo tukagera no mu magare uyu muhungu watwaye etape ya mbere muri Tour du Rwanda kuva yaba kabiri n'igice kimwe byabaye nko mu kwa kabiri Moise byibura niwe wakurikira Salima harundi se mu rwego rwa Afurika wakoze ibintu bikomeye wenda abantu batwibutse naze kutwibutsa ariko ndumva Rwanda ruvugwa ndumva bigoye njye naryamye ku mugoroba ndi kwibaza ni nk'umuntu mikino yose ariko icyo nikikorera ngo siporo yo mu Rwanda ifite ibibazo bikomeye ikibazo gikomeye cyane kazi niba dushakisha mu mwaka wose mu mikino yose ninde wakoze ikintu gikomeye cyatumye u Rwanda ruvugwa idarapo ry'u Rwanda rikazamurwa ukamubura teye ubwoba muri bare turatsindwa mu magare turatsindwa umupira w'amaguru ntiwavuga turatsindwa amakipe asohokeye u Rwanda aratsindwa ku ikubitiro hari ikibazo gikomeye kivuga ngo siporo y'u Rwanda iracyari kure cyane reka twamamaze tugaruke mu kanya hanyuma dukomeza n'ibindi twabateguriye An interest rate as low as 8%, Hatana ERF2 joins you on your business expansion journey from the effects of COVID-19. Apply now at hatana.brd.rw. Mvairi, wamufite gafa kumuceke pari yange ariye. Nzakwishya nimba kubikuza pe. Uziki bigezweho bisigaye bigucika. Ubundi urinda ujye kwigora bene kukaje ni wakoresheje Gorilla Games. Koho nta mpungenge wagira zo kwikuza.
kumanywa kumugoroba ndetse nabiga muri weekend bafite program nyinshi zigiye zitandukanye zirimo film making and film production bakagira leisure tourism and hotel management bafite mass communication and journalism bakagira business administration management study in finance bakagira accounting hanyuma bakagira procurement credit management human resource management bakagira industrial art and design education in mathematics and computer education in mathematics and physics bakagira education in history and geography aya masomo yose atangwa mu gihe kingana n'imyaka 3 ku muntu wifuza gucyura bachelor degree imyaka 2 ugacyura advanced diploma hanyuma certificate ni ku muntu wiza amezi 6 cyangwa se umwaka umwe wifuza gucumikirwa za kuri campus ya Nyagatare ku cicaro gikuru hamagara 0786 976 6 ya kuri 0782 31 02 62 hanyuma uze muri East Africa University biraza kuba bimeze neza cyane imikino yagarutse mu gihugu cy'ubwongereza doze tubabwira championi ruze kubikomeza mu kanya gato ariko tutazi byabaye mu rukerera eh ari inkuru mbi mbonye rwose y'impanuka mbi yabereye kabare bisi ya volcano yagonganye niyo muri Kenya bisi ya volcano yavaga Kampala iyo oxygen niyo muri Kenya yavaga I Kigali ya Nairobi hafu ya mwanu watandatu umuyobozi wa volcano witwa Agaba avuze ko hafu ya mushoferi wa bisi ya volcano n'umwungiriza babari babiri batwara nundi mugenzi ngira ngo hafu y'abantu batatu muri bisi yafushije abantu batatu ubwo ko mbibona kugihe rero ni impanuka mbi cyane bisi agonganye amaso ku maso zirebana ibi rero kenshi ntibikunda kubaho nk'ubu byabaye saa cyenda zo mu rukerera ku musozi witwa Rwahi bivuga ngo akenshi izi mpanuka ziterwa n'uko umwe muri bo ashobora kuba yasinziriye imodoka kugongana itara ku itara ntibikunda kubaho ubwo urumva arimo uwataye umuhanda we aza asanga asatira undi ni inkuru ibabaje cyane ubwo twihanganishe imiryango yabuze ababo ntabwo twari kurenga aho tutabivuze kuko urumva bisi barukano niyo mu Rwanda indi niyo muri Kenya ariko nayo ikorera mu Rwanda navuga ngo nayo birashoboka ko harimo urumva yari ivuye I Kigali birashoboka ko hari abanyarwanda bajyaga Nairobi yego volcano ni ibisanzwe Kampala a Kigali nikorera bivuze ngo birashoboka cyane rwose ko nabo wenda batandatu baba ari abanyarwanda bose urumva ya Kenya mu bagenzi benshi bifite harimo n'abanyarwanda bajya Nairobi yego ntabwo twari kubura kubivugaho mbonye ari inkuru igihe banditse mu kanya biragaragara ko batinze kubona ayo makuru urumva impanuka yabaye saa cyenda z'ijoro yari n'igihe inkuru ihita yandikwa icyo gihe hanyuma bakayipublishinga wenda higiyeho iminota imbere ariko nanone nabonye na wa mukecuru w'inyamagabe rwose nawe yitabye Imana eh nibyo ya perezida imyaka 110 natangaye abantu babonaga pasteur Mpyisi yararamye cyane afite imyaka 100 naho uriya mukecuru afite 110 abantu bo hambere bari ibyo hambere bararamye cyane ku mavuta make baryaga none kuri ibi biryo by'amakaroni n'ifiriti nyinshi umuntu ujya kuri bife baryaga imyumbati bakarya ibijumba ibikoro bakaba bakomeye nyine umubiri ukomeye hanyuma na Gorilla Games iratubwira ko iyi mikino yose abantu bifuza kubetinga bari buze kuyibona kuri website yabo barabwira ko iyi mikino yose rwose yamaze kugeraho niba wifuza kubetinga no gukanda akanyenyeri 8 78 urwego cyangwa ukanyura kuri playgorillagames.com hanyuma ibyo numara kubikora urajya ku mikino itandukanye ubetinge mu buryo byifuza bakuzaniye uburyo bwitwa bet builder bukwemerera kuba muri rusange wa betinga uburyo burenze bumwe ku mukino ni kuvuga niba turimo turavuga nk'uyu mukino uri buhuze ikipe Liverpool n'ikipe Leicester City ku mugoroba biroroshye ko ushobora kuba wajya kuri uwo mukino ukavuga uti Liverpool iri buze gutsinda hejuru yo gutsinda Liverpool iri buze no kwinjiza ibitego biri hejuru ya 2.5 ukavuga uti ariko na Mo Salah iri buze gutsinda ukanavuga uti ariko hejuru y'ibyo byose harimo n'umuntu uri buze kubona
iminota miche atsindire nk'umupira inyuma y'urubuga rw'amahindu byose ni ibintu bishoboka kuri Play Gorilla Games n'uburyo bakozene bwitwa Bet Builder ubwo rero fata telefone yawe kande akanyenyeri 878 urwego cyangwa se wayishaka akadomo Play Gorilla Games akadomo com ubutumwa bugenewe abari hejuru y'imyaka 18 ubwo dukine mu rugero nubundi butumwa bwiza cyane Gorilla Games biduhereza muri rusange kazu tutaraza hano mu Rwanda ku munsi w'ejo nanone nibwo twabonye ikipe ya Vipers imwe kugera mikino y'amatsinda ya CAF Champions League basezera ikipe ya TP Mazembe bifashijwemo n'umutoza Robertinho birangiye badakomezanyije statement iremereye cyane bashyize ku mbuga zabo nkoranyambaga ndetse no kuri website yabo batubwiye ko rwose batazigera bakomezanya nawe nyuma yo kubera igikombe cya shampiyona akagira amatsinda ya CAF Champions League uyu mutoza batabihaga amahirwe rwose nari buze gukomezanya nabo bitunguranye arasezera benshi bavuga bati birashoboka cyane ko yabonye amahirwe yo kutoza handi hashobora kumuhemba menshi kurusha cyangwa mu ikipe ya birusha amateka Vipers ariko nabyo tubishimire Karenzi ntabwo twahora dupinga gusa nako tuvuga ko hari ibyo tutemera by'abakini Karenzi azana hano ariko ku ruhande rwa Robertinho nabyo twabishima ko niwe umuhagarariye yego umushakiye akazi muri Goromaya biranga niwe umuzanye muri Rayo agiye muri Vipers atanze umusaruro ubwo na Karenzi ntabwo twamurenze ingoyi umushinzwe yego naho agiye no kubonwa ni Karenzi umujyanye ubwo Karenzi turamusuhuza ahari cyane icyo atarashobora no kuzana abakinnyi beza mu Rwanda cyo rwose sinkemera araba yazanye muri Kigali ayizanira araba yazanye muri Rayo bara floppinga kugeza umukinnyi uhagaze neza Karenzi kwa ruwe Jibrila kukinuwe akukinuwe icyo rwose Karenzi aho kuri Jibrila ndemera akukinuwe ona natara bivanga yashatse rakina ubundi akabivanga ntabwo uwo ngo ni umuswa si umuswa ari gukina neza byaranze ubwo rero Robertinho gutungurana gasezera bamwe barakeka ko Simba mushaka cyane kandi Simba yo mayiri iragira iri mu itsinda rimwe n'ikipe ishaka umutoza w'iyo kipe bibaye kabiri ya ubu Robertinho yagiye byaba rwa kabiri mbere babanje bafata noza Didier Gomez da Rosa yego muri El Merrek kandi bari mu itsinda rimwe bahita batwara Didier Gomez da Rosa umaze kwikarifiye kujya mu matsinda agiye muri Simba uko nibukanye ngo bayitsinze kabiri niba atari draw muri Sudani na Dar es Salaam bayikuyeho hano niba taratandatu ibyo harimo iki harimo avantage y'umutoza arayizi ayivuyemo azi ubushobozi bw'abakinnyi uyu munsi rero Simba iri mu itsinda rimwe na Vipers nabyo birashoboka kuvuga ati kugira ngo tuzashobore Vipers reka dutware n'ubundi dukeneye umutoza ariko nta wundi twarenze ingoyi uyu wakarifiye Vipers bwa mbere mu matsinda uyu mutoza watoje Lyon Sport akagira igikombe cya shampiyona yego uyu mutoza amenyereye umupira muri aka karere icyo ni icya mbere icya kabiri akoze ikintu gikomeye niba yaratoje Vipers akajyana mu matsinda twera tugeze no muri kimwe cya kabiri ko Simba yari inzozi zo kugera muri kimwe cya kabiri ubwo rero birashoboka cyane bavuga ko Simba yari mushaka ariko abandi nawe akavuga ati ese aho ntiyaba agarutse muri Rayo kugeza ubu ntiyatangaza ahajya kimwe n'uko wenda yajya mu makipe arenze aya tuvuga haniye wagira icyo ukamwumva mu ikipe ikomeye cyane muri za Afurika bitewe n'uko Karenzi nawe afite abo bakorana afite abagenzi bamurusha bavuga bati nk'ubu urugero Azizi Ki namenye nyuma ko Karenzi yabigizemo uruhare kumuzana muri Yanga kandi Karenzi ari mu Rwanda ariko yavuganye n'umu agenti uri West Africa Yanga abwira Yanga ati jyewe birashoboka ko nabakorera deal ya mukabona Stephen Azizi Ki ati birashoboka avugana n'umu agenti uriyo arabahuza Yanga ati 150 y'amadolari birahari baramugura Karenzi bamuhaye ibyo ni ibintu byumvikana binasobanutse yego ubwo rero nicyo nemvuze nti gukora neza kwa Robertinho Karenzi ngo uwamuzanye yego umushinzwe nawe niwo gushimirwa cyane ubwo rero aha mujyana ntituramenya ariko nuko agiye guhembwa kurusha iyo yahembwaga muri Vipers nigeze kumva ko yahembwaga bitandatu muri Vipers yego ashobora kuba agiye guhembwa 10 na biranashoboka cyane cyane kuko akazi yakoze nakamufasha kuba yahembwa arenze niba ukarifi ikipe nka Vipers kandi ukajya mu matsinda Champions League
ukuye mu mazembe igifite ishure shano yego ukaje no kwisezerera mu rugo mu rugo aha ako nako ntabwo ari duro ya Kampala wende yabafashije oya mazembe yasezerera iri imbere y'abafana bayo kuri penalty 0-0 imikino ibiri kuri penalty bayikuramo yego uwo mutoza ntabwo ari ntabwo ari umutoza usanzwe abagomba kubona ibijyanye n'akazi gakomeye yakoze kugeza ubu rero ntituramenya ariko amahirwe menshi baravuga ko ari Simba agomba kwerekeza Karenzi amaze kumenya gukorana cyane n'abantu bo muri Tanzania amenyereye cyane muri Yanga ko yajyanye Sarpongo biranga ariko n'uyu munsi bavugana na Said Hersi n'inshuti ye n'uburyo Sarpongo byanze ariko n'inshuti ye cyane ku buryo iyo aza kubabona nataruye tubona byari koroha unaniye gusoza amasezerano muri Reyo ajya muri Yanga cyangwa bakamugura habura amezi yego byari gushoboka cyane kubera ko Karenzi biroroshye we na Said Hersi ariko byaratunguranye cyane kuri icyo kintu uvuze yego hanyuma mu gihe shampiyona nyine ikomeje muri Uganda mu gihe afite n'iyo mikino Champions League iri hafi umutoza kuba ngo yasezeye n'ikindi kindi hanyuma abantu babyibuke ko uyu mutoza turimo turavuga ni umutoza wafashije Rayon Sports gutwara igikombe cya shampiyona ariko mbere yo gutwara igikombe cya shampiyona yayigeje muri kimwe cya kane yabanje kwisora mu matsinda abantu benshi ya Confederation nibyo uyu mutoza ninde Iva Minati tuvuga ngo arashobora ariko ntashobotse yabanje gufasha Rayon kujya mu matsinda ya Confederation haza Robertinho arenga matsinda bina abantu batatu n'akazi katoroshye ko iyo habaga amahirwe ni Goromaya cyangwa Yanga ntabwo ari Rayon abantu ntibabyibuka neza kuko USA Marigeo byarurusha abana kuvuga ngo ni igomba kubiya mbere ninde uzayiherekeza kipe yo muri Algeria igomba kubiya mbere ninde uzayiherekeza abenshi bati ni Goromaya ko niyo yari ihagaze neza kirimo Kagere irimo Jacques Tuyisenge goro yari ikomeye sinibuka cyangwa Kagere yamaze kujya muri Simba oya Kagere yari ari muri Rayon muri Kigali baza hano we na Tuyisenge bari bahari bari no mu bagoye defense y'ikipe ya Rayon Sports cyane bari hano Kigali banganya kimwe kuri kimwe kimwe kuri kimwe icyo gihe rero Robertinho n'abakinnyi uko bukiye ngaho ni reyinganyije muri Algeria batwaye umwataka Diara sinzi n'umukinnyi wakurikiye Shabana aragurwa akagenda apfundikanya reyegeza muri kimwe cya kane nubwo yanyagiwe bitanu na Inyimba ariko Inyimba ni ikipe y'ikigugu n'ubundi ariko ni Robertinho wasize ibintu bibiri muri Reyo igikombe cya shampiyona cya 2019 anayigeza muri kimwe cya kane iyo ni Severo nayo mbere y'uko nyine akuramo Mazembe akora ibikomeye ibyo ni iyo wabyegeranye rero ukabona ko ni umutoza watoza ikipe ikomeye y'ikigugu nka Simba bibaye ari byo koko baramutse neza biganiro baramutse neza wasiri na Kazungu Clever Robertinho se nta makuru yaba muzani no biganiro Robertinho nta makuru amuzani no kubera ko Rayon Sports abantu benshi batekereza ko ashobora kuba yaza kuyitoza mu kiganiro turi buze kugaruka cyahuje komite ya Rayon Sports yose kuva saa kumi z'ejo kugeza saa tatu z'ijoro bari kumwe n'umutoza hari ingingo banzuye ko hari ingingo ari gukomeza gukora inshingano zo kuba umutoza wa Rayon Sports hanyuma wajya ku ruhande rwa APR Kazungu arayiturusha cyane sinzi ko ariko nyine ko twibagirwa sinzi ko Robertinho muri APR byahita bikunda bijyanye n'uko twabonye bavuguruje inkuru ya Flora Ikwanga Yibenge birashoboka ko umuntu bita Ben Musa yavuzwe nawe wigeze avuga Robertinho yavuzwe mbere Adira kigenda Adira gisohoka hano nibwo haje iyo nkuru kubera iki twibagirwa APR wa mugani tukavuga Simba abantu bose batekereje Simba kandi APR nta mutoza ifite kandi kubigwa ibya Robertinho nyine niwe mutoza APR ikwiriye umutoza z'umupira wo muri aka karere wakarifiye Vipers yego nta bakinnyi b'ibitangaza Vipers ifite nta bakinnyi b'Abagande nawe n'umwe mu batoza shampiyona y'u Rwanda arayizi mbega ahubwo yujuje byose mu batoza APR ikeneye byari tukavuga ngo APR ikeneye umutoza cyangwa amakipe yacu akomeye ikeneye abatoza bafite ibigwi guhemba si ikibazo niba Adil ko twumva yarahembwaga 24 Robertinho akaba yahembwaga 6 Adil yaramukubye inshuro enye ni ukuvuga ngo kuri yo niyo yahabwa 10,000 yaba ari menshi kuri yo yahabwaga Vipers yaba ari ahawe 12 yaba ari inshuro ebyiri APR nta kibazo ufite cyo guhemba yego
ubwo rero twibagirwaga APR atekereza Simba na Rayon kobera ko yayitoje ariko nakubaza ku mushahara ahubwo se Rayon yarenza bitandatu bya Vipers nkumva nibyo harya ni yavuye muri Rayon yahembwa bine anta byari bine yego ahubwo ikindi kintu mise mbona gikomeye usibye APR na Police nizo kipe za mufata zonyine zifite ubushobozi bwo kumwe kuko niba yahembwaga ibihumbi bitandatu ubwo ubwagiye kuzamura igiciro kubera ko yajyanye Vipers mu matsinda cyane bivuze ngo bishobora kugwa hagati y'umunani n'icumi amakipe afite ubwo bushobozi mu Rwanda n'abiri yego APR na Police yego ariko Police ifite mashami vise ariko nyuma y'uko mashami nayo bigaragaza ko bimunanira Police nayo irashaka umutoza nk'uwo kuko ikibazo cyo guhemba ntigifite yego aho kuko hari igihe twisirikarika kuri aba batoza tukabazengurukaho rimwe na rimwe bari ugasanga inzira urimo sijya Police irashaka igikombe cya champion nibigishaka rero abatozi kinini naba nka Robertinho bivuga ngo nushaka 15 turabifite ikibazo cy'amafaranga yego ariko vayo hatane n'ikipe dufite mu Rwanda twari igikombe kasa nibimunanira nicyo kintu ayisigariza isabwa ushaka umutoza w'umunyamahanga ko ntibasubiramo abanyarwanda ntibashoboka ushaka umutoza w'umuzungu ukomeye ushobora guhatana gatwara igikombe cya champion ubwo rero Robertinho kubyo tuvuze kubyo yakoze urubumbashi biramuha amahirwe yo kubona ikipe ikomeye kurusha Vipers cyane gusa nano n'ikindi kintu tugomba ariko nanone aje muri APR ni urugero kuri ibyo aje muri APR byaba ari byiza kuri yo guhemba ariko APR itaragera mu matsinda mu nabisobanura iki APR ntiragera mu matsinda Champions League yo na Confederation yego nuko ngo yabaje gutangira bushya nuko ngo niba uvuye muri Vipers iri mu matsinda kandi iyo mu matsinda nabo byongera n'imanota ushobora kurenga amatsinda ukagera muri kimwe cya kane bikakongera n'imanota aribyo nibaza kuri Ibenge ku mafaranga sawa ariko se Ibenge ku rwego rwe umutoza ufite igikombe cya Afurika kuza mu Rwanda muri shampiyona yo mu Rwanda ubwabyo nuko abakinnyi bakomeye ba Premier League kujya mu Bushinwa atabyemera niyo muhangaye ntabyemera barabizi ko hemba menshi ariko urwego rwe ntiyemera ko yakina mu Bushinwa keretse wa mukinnyi ushaje nuko ngo Ibenge nayo kuza muri shampiyona yo mu Rwanda kuri yo bataye agaciro uvuye ku rwego rwo hejuru ugiye muri shampiyona uri muri shampiyona na Maroc niho uvuye niho watwara igikombe cya Confederation na Sudani buriya asa nk'uwatirimutse ariko kubera ko Sudani yakuruwe n'amafaranga ari amafaranga kandi ko ikipe zifite ubushobozi byo mu matsinda nabyo yaravuga ati nta kibazo ariko ku ikipe nkaza muri urugero impamvu yanga ntirajya mu matsinda nta n'icyizere ashobora kuza agatakaza izina ikipe idafite profile kubera ko yatakaza ako gatsinda niyo mpamvu rero nabyibaza nk'avuga ni ese Ibenge ku rwego rwe yego byashoboka ariko ku cyubahiro yari afite n'uburyo bamufata kuvuga ko yaje muri shampiyona yo mu Rwanda yabataye agaciro ni ukuvuga ngo uwo agomba kuba muri shampiyona zikomeye atanze Ibenge burya n'umutoza watwaye igikombe cya Afurika abantu bajya babyibuka icyo kintu bajya byibuka ko yatwaye igikombe cya Afurika kandi Berlin ariyo defending champion niyo igifite ubu yego yanatwaye na Coupe d'Afrique n'igikombe cya Cane cya cane nabyo 2016 ubwo urumva urwego ariho profile iraremereye cyane iyo uvuze abatoza batanu muri Afurika Ibenge arimo n'uyu Maroc mu batoza barimo gutoza bari nanga muri Afurika uyu regulagi wa Maroc uyu regulagi ukoranya amateka na Maroc ni Pitso Mosmane Ibenge ari kuri nwa gataza Ali Ahire ugira ngo Arundo oya Ibenge ara nabarusha Ibenge yatwaye igikombe cya Afurika ari kumwe na ekipe y'igihugu ya Congo Ibenge uyu munsi tuvugana ukombe utavuze amateka ya Champions League ya Confederation ari hejuru yabo Ibenge urumva mu batoza batanu bakomeye muri Afrika Ibenge arimo kumbe rero ngo yaje gutoza muri shampiyona yo mu Rwanda niyo mpamvu urugero nta mukinnyi ukomeye burayi wakomera kujya mu Bushinwa kandi bahemba menshi bamukubira inshuro 10 nk'ubu Mbappe bashobora kuvuga ati turagukubira inshuro 10 niba ari miliyari turaguha 10 za buri kwezi miliyari z'amanyarwanda Mbappe ntabwo yajyayo ni urugero rero ntabwo simpamye ko Ibenge yakurikira amafaranga ngo ajye muri shampiyona yoroshye cyane kuri Robertinho mwari mukomojeho ahubwo ikintu ndimo kwibaza ni kimwe nagerageje gukora research kugira ngo menye nyirizina icyatumye hava sinabashije kukigwaho Robertinho kazuba yavuye muri Vipers kubera iki ibyo byose kubera ko agiye mu ikipe ya Vipers nta kindi dutegereje kumenya ikipe agiye kubera se ko icyo nacyo nicyo kwibaza ari mu matsinda na Vipers nibyo yahembwaga makeya avuyemo afite ahandi hantu yasinye kazu ibyo byose afite hariyo kwibaza none se niyo kuko ntabwo uramutse uri umuntu uva hariya kubera ko wenda ugiye muri ikipe yisumbuye ntabwo waseseka ari Nyarugenge oya ubwo icyo gihe urerekeza Dari urerekeza mu Barabu urerekeza muri biriya bihugu biremere nk'izo za Sudani za South Africa
ishobora guhemba ibihumbi 60 cyangwa 50 by'amadolari cyangwa 20 simbona umuntu uvuye muri Vipers ari mu matsinda uje kuri ikarere y'Inyarugenge impamvu bishoboka uza muri APR cyangwa Rayo impamvu byashoboka Vipers ni ikipe nayo itari ikigugu kuva ngo uyivamo ngo abantu barako kuko Robertinho ntari ku rwego rwa Ibenge niyo bavuga ngo bakivuga ko Ibenge ngo APR mushaka nahise ntekereza urwego Ibenge ariyo no kumuzana mu champion yo mu Rwanda akurikiye amafaranga byaba nk'umukinnyi nyine wagiye mu Bushinwa yego nubwo ngo Ibenge urwego ariho n'urwo hejuru nyine top ariko ntabwo uyu yarahagera nubwo ngo ashaka kuza muri iyo cyangwa APR kuvuga ngo ibyo nakoreye Vipers ndashaka kongera kubikora nagaragaza ko ntatomboje niba narabikoze muri Vipers nkabikora muri APR cyangwa Rayon Sports biragaragaza ko ndi umutoza ukomeye kuko ntaraba umutoza ukomeye cyane muri Afurika ku buryo iz'ibigugu zamukenera ataraho rero ahe ahandi ahava avugwa cyane ni muri Simba Simba irarusha Vipers ibigwi yego Simba ni ikipe kuyitoza bikorohera kurusha Vipers ikipe iremere cyane ifite abafana benshi aho umutoza anyuze avuga ati umutoza wacu abantu bamusuhuza bamuri hafi nacyo ni ikindi kintu ako yaranakuriye rukundo yabonye muri Rayon nicyo cyangwa gukomoza utoza Vipers ni nice Kigali ishobora gutwara ibyo bikombe ariko ntikunzwe cyane ntikunzwe nta ndwari cyane ntikunzwe abafana igira amasezerano yarangiye yiwe oya uriya se Robertinho oya yari yagiyeyo 2021 niba ashojwe simbizi kazukurikirane uyu muntu bashaka kuba bamurekuye abagande kurikirane ukurikirane ariko akagira na defo yuko icyangombwa kibe gikunda guteza ibibazo oya icyangombwa arakibonye afite be nase yira ngo yakagitoza ubu ngubu bataramuhagaze afite ikibazo cy'icyangombwa cyagikunda guteza ibibazo oya byara kiya gihe yasubiye muri Brazil liga ndabizi kandi ejo bundi atoza Vipers byari ibibazo gukandagira kuri touchline bari mu kina Champions League ejo bundi oya ni goromaye ejo bundi muri Champions League kazungu ze gucunga bako yakuyemo mazemba atoza kuko nimugoroba nimugoroba njye ndi gusoma inkuru ya kaho iheruka nabonye inkuru bamukoze mu kwezi kwa gatandatu bavuga ko uyu mugabo icyitwa icyangombwa ari ikibazo nyine ko agiye kongera kwitabira imikino nyafurika nta cyangombwa hari mu kwa gatandatu kwa 2021 ejo bundi agiye kwitabira nanone amashano kwa kwa gatandatu kwa 2022 ejo bundi Champions League igiye itaratangira bavuga ko ari indi nshuro agiye kwitabira imikino nta byangombwa none se kafunabonye nimugoro rwose yakoreka nze nguhera inki rwose none ko mperuka aho habari ikindi kibazo rero komeruka kirese niba karenzi yarambeshye rero uyu mugabo afite icyangombwa giteza ibibazo urumva manager yakubwira ibintu bibi kazu urumva manager yakubwira ikintu kidashoboka uyu mugabo none se twibyibaze goromaye yabamwirukanye kuko nta ibyangombwa atabifite none se Vipers urumva muri ndwa wayoboye federasiyo ya Uganda yagwa amasezerano atakubaje ibyangombwa kandi muri ndwa bizi ko bigoranye ikindi kubera iki yatoje kurinda yikarifia imikino yose yaratoje yabaga atoza yaza kuba hari ikibazo wa Serena atubwira icyo kinyamakuru ibyo cyafasobanura reka nze ndi guhigiye inkuru ya Kawo rwose nta nubwo turi buze kujya kwamamaza ntarayibona yego kuko namaze kwinjira kuri Kawo ubu ngubu niyo ndiho nyigezo mu rwego rwo kugira ngo iyo nkuru nyisomere abantu kijyanye n'icyangombwa cye kumuro heruka kumukoro kuri ukwezi kwa gatandatu kuri uyu mwaka ejo bundi rwose ahantu nagize ubwoba kuri Robert Inyo ntazi kazo abantu bose barimo kwandika ko yatandukanye na Vipers bakavuga ko ashobora kwerekeza muri Simba ariko nyirizina ntushobora kumenya ngo batandukanye kubera iki kubera ko byagizwe ubwiru even no kumbuga nkoranyambaga za ekipe ya Vipers ariko nibyo koko nazo zirakubwira ko batandukanye na Robert Inyo ariko ntibakubwire ngo ni iki cyabaye ntibakubwira ngo ni amasezerano yarangiye ntibakubwira ngo yaseze umusaruro cyangwa habaye kumvikana barakubwira ngo twatandukanye na Robertinho ntibakubwira ko ashoje amasezerano yabananiye nta kinyamakuru kirimo kwandika ko yanze kongera amasezerano kazo narimo mbigereranya na Didier Gomez da Rosa ajya muri Simba ko mvuge ni Simba imaze gukoresha aya mayeri yaba ari inshuro ya kabiri yari mu itsinda rimwe na Marek itereta Robertinho Robertinho yemera kuyijyamo bitunguranye Robertinho arasezera naho Didier Gomez da Rosa arasezera Emelec
Biwa ina rubritinyo leo kwari ajia kuhijamo ayo maheri si mabla koresha. Mm. Uyumutozu uyitoza ya dufasha ku kuzayitsinda. Ya dufasha kuzayitsinda. Mm. Ariko munyibutse kwanza atoza Rayon Sports yari afite lisansi iyi. Cyagiye cya Rayon Sports. Mm. Cyagiye cya Rayon Sports nduga byari bitarakazwa muri CAF. Ko yararimo gutoza nayo mahirwe yarabonye urabyuka ko nadire hari ukuntu byisunitse na batoza match ya Gormahia. Mm. Hari ukuntu federasiyo yagufashaga iyo wabagura umutoza muri cyagiye. Mm. Federasiyo yaragufashaga ikadiringa na Omar Costa icyo gihe yarakiri ni saa tano.
habari za michezo. Hanyuma Rwanda Revenue iratubwira ko iki ari cyo gihe kiza cyo kumenyekanisha ndetse no kwishyura imisoro karangiza neza inshingano zawe. Witegereza ko umunsi wa nyuma ugera kuko iyo wageze abari umuvundo igitutu na risque kuko iminsi ya nyuma warabize ko iby'ikoranabuhanga shobora no kugenda gake bityo ukararanya bitewe nuko rero banki zisanzwe zigabanya service z'abakiriya mu mpera z'umwaka kugira ngo hakorwe imirimo y'ibaruramari risoza umwaka. Rwanda Revenue irasaba abasora bose n'ibigo bya leta kwishyura umusoro ubareba bitarenze kuwa gatanu tariki ya 30 z'ukwezi kwa 12/2022 saa sita z'amanywa kugira ngo umusoro wabo ubashe kubarwa nk'uwishyuye muri uku kwezi. Tubibutse ko usibye avance ya gatatu y'umusoro ku nyungu hari indi misoro igomba kwishyurwa irimo umusoro wa TVA utarishyuwe, umusoro ufatirwa utarishyuwe n'umusoro ku bihembo by'abakozi utarishyuwe. Kwishyura imisoro bigomba gukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga bityo rero mwakifashisha mobile money, mobicash, mobile banking cyangwa internet banking. Ukeneye ibindi bisobanuro fata telefone ya uhamagare 3304. Ndayisubiramo, fata telefone ya uhamagare 3304. Bakongera bakatwibutsa ko iyo dusoze neza twubaka u Rwanda twifuza rwose kandi tukarwubaka mu buryo bushimishije. Hanyuma wasake ikongera ikatwibutsa ko tugomba kwishyura fakture z'amazi rwose tukazishyura. Bakubwira ko kwishyura fakture ku gihe ari byiza cyane, bikurinda ko wafungirwa amazi cyangwa gucibwa amande. Turasabwa kujya turanga ahantu amazi ameneka, tugatunga agatoki abiba amazi ndetse n'abayakoresha mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Tukibuka kureba uwangiza ibyo bikorwa remezo by'amazi, abo bantu banyuza amamoto hejuru y'amatiyo y'amazi, abo bana bakubitaho ibintu n'ibindi, n'abo bantu byasatura ku bushake rwose mu barange mu berekane. Hanyuma bakubwira ko kwishyura fakture ku gihe nuko utarenza iminsi 15 uhereye umunsi wahereweho iyo fakture. Uburyo bwo kwishyura kuri fakture buba bugaragara. Iyo ugize ikibazo kuri fakture y'amazi cyangwa uratinze kuyihabwa, wahamagara nimero y'umukozi wacu igaragara kuri fakture cyangwa ukagana ishami rya wasake rikwegereye mu gihe kitarenze iminsi 8. Icyo wasobanuza icyo ari cyo cyose bigusaba guhamagara 35 35 cyangwa se ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu. Turakwibutsa ko amazi n'ubuzima niyo mpamvu natwe tuba tuyafite hano muri studio rwose tuyasoma. Hanyuma Antana Kazungu amakuru atugera aravuga ko stade imwe rukumbi yabaga hano mu mujyi wa Kigali yari isigaye yitwa stade Regional. Iyi stade Nyamirambo rwose ngo tugiye kwibura mu gihe kingana n'amezi agera kuri 2 n'iminsi irengaho kuko hari imirimo yo kwivugurura igiye gukorwaho. Anta inkuru n'impamo amakuru tuvana muri Ferwafa dukesha umuvugizi wa Ferwafa wungirije Jire Karangwa, amakuru dukesha umunyamabanga w'ishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, amakuru dukesha AS Kigali isanzwe ihakorera ndetse n'ikipe ya polisi, nuko bamaze kubimenyeshwa ko iki kibuga kigiye gufungwa. Impamvu iki kibuga kigiye guterekwa akadomo kikabanza kwitabwaho ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu mu Rwanda hazabera kongere ya FIFA ikazabera inangaha, kandi bikaba bizwi ko iteka kongere ya FIFA igihugu igiye kuberamo hari inkunga runaka FIFA itanga. Muri iyo nkunga itanga, amakuru namenye nuko FIFA yemereye u Rwanda ikibuga cya synthetique, donc buriya bwatsi bwa synthetique karite ya mbere. Tuzi ko synthetique karite ya mbere ubu ngubu biri mu Nzove,
Hariyo ni ya mbere muzo. Niyo ya mbere. Ubundi nari nyizi kuri azamu kiba cyanzamu Dar es Salaam. Ubundi niyo ya mbere. Hanyuma ibindi bihugu bibuga usanga ari gatatu kane aho ngo bitandukanye. So rero bakaba bemereye u Rwanda iyo karite ya mbere kwishyira kuri stade ya Kigali Nyamirambo Regional. Niyo mpamva makipe yakoreraga imyitozo ni polisi ya East Kigali yaba yabari n'abategarugore nayo ubwo urabyumva match zakinirwaga match zagombaga kwakirirwa bivuze ngo bigibura uramutse ubibaze ushingiye ku matariki wasira tubwiye hashobora kuzakinirwa juru ni nka zirindwi cyangwa sheshatu za nyuma za fase ritubu bivuze ngo imikino igishoboka cyangwa kigaragara kazungu igiye kwimurirwa mu ntara ya championa yose eh cyane ubwo nubwo ngo akarere ka Bugesera kagiye kongera kubona abantu benshi Nyesha ariko ushaka igikombe sinamujyana mu Bugesera. Yajya he? Yajya he kazu. Imuhanga cyabuga Kigali imuhanga ayi Kigali nibishaka igikombe ayi Kigali sinu muhanga. Uziko yitwaye neza cyane imuhanga bamuhagiye ngo barahageze. Baravuga ati kibuga uzadutsindira. Azaba ari umugabo. Basanze ari kibuga Kigali nk'icya regional. Yego. Ibi bibuga bito bito yari umupira urenga buri mwanya. Rayo ni rayo ni itagi muhanga ubwo ikurikira apeli huye. Apeli byo nurushabane igomba gusubira huye. Yego. Ubizakirira mukuri huye. Ubwo kwa perifase ritoya irahera kuri mukuru cyane ubwo ni huye nyine hanyuma reka nsabe na police buri ikwiye kuba kushaka nayo ahijya muri police bagi ngoma isubira ingoma cyangwa nyagatare arya police bakiriraga ingoma bakiriraga mu Bugesera ingoma eh ingoma hari ingoma rwose urumva umujya gukina banza afata urugendo kwanza aza gutekereza agusanga ubona ko mutera neza ariko ngo urayakira mu Bugesera mu ntambwe 18 usanga ntacyo wakoze ariko niba uvuga ngo ugiye gukina na Paul Sugi ngoma cyangwa Nyagatare gutsindwa ni ngombwa hanyuma reka nsabe Beritra hari imikino namuhaye iremere twagombaga kubona kuri Stade Regional muri iyi minsi iraza kuba iri kuvugururwa hanyuma tunatekereza ahantu heza yaterekwa mu rwego rwo kugira ngo bigende neza ariko mu gihe atarayishyiraho abantu tubibutse ko kuri Juni ya 16 ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa kabiri ariko mutarajya kure ntibana dufashe zira nkingi bakazikuraho bakagikora ukundi kuntu aya bya nk'ibyo by'ubanza FIFA yabemereye ikibuga na vestiaire gusa inkingi zirareba abandi nibyo mvuga yo ku rwego rwa leta gisimvuga ibya FIFA yego kuba bahakora neza zira nkingi nubwo ngo kuko bagiye kuyivugurura bakwiriye gukora byose yego abantu bakazagaruka kira gisenye cyarahindutse uko bakozihugira ubona niyo byatwa twari umwaka yese mfitubwira bugaruka hano wa mugane ari uko bavuguriye huye ariko kugira ngo bagende bakora uduce uduce cyabyuma ubutareba neza oya kira kintu kene kugikuraho bakakora ukundi kuntu ako mujya mwumva n'uburyo no muri giva niho hantu umunyacyubahiro ashobora kuva yatose ibyo ku rwego rwo hejuru avirwa uratuma twibukira ko amabati yaharava n'ibyo ku rwego rwo hejuru wari umuntu wicara iyo sta imvura iri kugwa siri ko twibukije nta muntu ujye abantu baruga abantu twicara haba hava abantu baba begeranye baba basunga mara abantu baba bicira VIP harava baba bunga bakuye urumva rero badufashe n'icyo kintu biba amahirwe yo kuvuga ngo tugiye kwikorera rimwe wa mugani niba nkuko ihuye imeze minisita nta kintu akuba ngo ihuye ubakeneye nyakuba wa minisita bwa ibyumba by'abanyamakuru bikoze neza kafumu kare uburyo mwahita muvuga mutereka tujyane na FIFA nubwo duteye inkunga eh ministeri y'ibikorwa remezo ibafashe ikintu dusenye izinkingi dusenyagura izinkingi twongereza ihe amabati meza imbashiro na prafo oya sinema bati igisenge cyiza nyine kigezweho cyane na kigufi ya cyakera akira cyacya bugese kigiye hejuru cyane kigiye hejuru gikomeye usira nkingi nyinshi ntureba neza umupira umunyacyubahiro uruhare ikindi kintu mbona kizaba ikibazo ariko nanone habonetse igisubizo amakipe yakoreraga imyitozo inahanga harimo polisi harimo East Kigali harimo kwimukira muhanga ibyo kazungu yavuze mukajya kuba mwaturayo ubwo akazana za gorira eh akazana za gorira ubwo rikora kicukiro gorira yasigara inyama ariko gorira nayo gorira nayo rimwe na rimwe ni jonari nibyo igisubizo kindi kirari kazungu bavugane na Rayon Sport batize ikibuga bajye bakishyura bakorere mu gitondo Rayon Sport kuri nimugoroba so kugikodesha se bivuze ngo amakipe yo muri Kigali akiriya muri Kigali sa 7 niba taratandatu arindwi aya arindwi rero harimo izo za gasogi za profitaga regional rimwe na rimwe ariko arindwi ubaratanu apeli ifite ikibuga cy'ishyoronge burya nubwo yakiriye huyikorera imyitozo ishyoronge igihe njya kurara yo munsi umwe igakina igataha Rayon Sport ifite ikibuga cyayo ishatse buriya kwakira muhanga ariko ukini ikoreye imyitozo hano eshanu zisigaye nizo zitagira aho zikoreye imyitozo aho isigaye urumva yabuze ikibuga cyane ubundi zarenye ariko buriya isigaye n'igi muhanga iratura ikoreye imyitozo ubwo bushobozi bwabonekaga zuba amara amezi abiri badahemu none se ko babonye cyane
cyagiye ntuzi ko byari tegeko se kubera covid cyagiye ryari ntabwo mugi ntabwo mugi ubuza amafaranga eko mugi n'ibyashoboka kazu hari amafaranga bera hari amafaranga bishyura bishyura cyerekana uvuga ngo shema bera hotel mama anirize nabandi bafatikanyije bikamata ibi biramo mugerega ni kipe y'umugi hari cyo tahindura turayifata iyo haje iki kintu gitunguranye ni cyo umugi ushinzwe none se urugero budget ya police ibi bigeze bitegura apere bigeze biteganya se iyo haje ikintu nk'icyo amafaranga agomba kuboneka ubwo na rero ntiyabitegura urya bishyuraga hoteli babaga yongera ngo niba ntibeshye hotel bayishyuraga miliyoni 9 ku kwezi ayi Kigali no uyu munsi rero sinzi ariko birashoboka ko ayi Kigali ishobora gutura hariya cyane ko nakasuzi ko bikunda ibyo rwose bavuga ati mungiri ya mayo kazo bikanagorana gufata abakinnyi bakuru kabajyana ahantu basiga ingo zabo nta nubwo babikunda buri none si aba bakinnyi bakuru b'imyaka yigiye hejuru gufata abantu hano naramusagi hari kuba mugiye kumudetura kuba mugiye kumujyana umuntu ufite urugo nta kindi kibazo gihari hano hiri top ubona ari hotel imeze neza iyo bakinnyi match iyo bakinnyi ba police ajijisha umusekirite agasohoka kabaragiye ariko oya abatoroka bo saba kuri ahubwo n'abato benshi ntibagunda gutoroka abakuru ntibagunda gutoroka ahubwo buri atoroka kenshi abato niho bagorana muri lokale ariko iyo maze gukina match nziko bahurushya bagataha no rugiriye bakiriye kwa gatandatu yego arabarekura bagataha bagagaruka ku wa mbere nziko ariko bigenda ntabwo bagomba muri lokale gusa ngo yaba yakinnye ku cyumweru aho niho bigoranye ariko hari igihe bashobora kubaha iminsi ibiri yego ku cyumweru bagataha bagatangira imyitozo kwa kabiri nimugoroba cyangwa gatatu ikintu gihari muri iyi nkuru cyo kwishimira ni uko tugiye kongera kubona ubwatsi bwiza cyo ni icya mbere karite ya mbere cyane ko regionale buriya nicyo gisubizo dusigaranye hafi kuba itapi ya regionale icyo nari ngiye kuvuga ntese ubu ntiyatekerezwa uburyo yakwerekeza nk'i Musanze cyangwa i Rusizi hagati aho ngaho n'ibishyango y'urusizi bakayishyura cyangwa se bakazagenda bagerera uburyo bayishyura mu buryo butandukanye kubera ko bayishyura ferwafa se ferwafa ngo kuba bahera ubusa ntabwo bayishyura umujyi wa Kigali oya reka reka kiriya kibuga ni icy'umujyi kazo none se umujyi wo gusitapi ni nde kubeshya bira ni ibikorwa remezo ni minisiteri nta n'ijana umujyi washyizeho reka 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 bira si igihe cyacane wasiri nibyo ra umujyi wigeze ugura itapi ubwatsi ko numva ku mugani iki kibuga se none si cyo mu bugesera ni cyo uzavuga ko mu bugesera ni cyamasteri uzavuga yuko akarere ka Huye kubatse stade akarere ka Huye ubu mu myaka iri imbere uzavuga akarere ka Huye kubatse stade ni minisiteri y'ibikorwa remezo ariko ntabwo ari ijana ku ijana kazo twavuga ko ari ijana ku ijana kazo cyangwa arimo porosante ijana ku ijana none se ndaguha urugero minisiteri y'ibikorwa remezo siyo yavuguruye stade ya Huye miliyari icumi nanjye navuga kuvugurura ariko kuri miliyari icumi rwose kubaka ibikorwa regionali byose ni leta ijana ku ijana y'ibikorwa remezo ijana ku ijana ni uko stade nyine bayiha umujyi ni nk'uko bashoje Huye bakayiha akarere ka Huye timuyicunge muyite ubu ni yanyu ni muyigumane ariko ntabwo ushobora kumwira akarere ka Huye niko kuko kubatse stade hanyuma ni minisiteri y'ibikorwa remezo tambaza umuntu wo mu mujyi numva imikino yagombaga kuzabera kuri stade regionale vuba muri iki gihe giye kuvugururwa yego hagombaga kuza umukino ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa kabiri barabihindura ko ni 20 z'ukwa mbere ni 20 z'ukwa mbere Prito yego n'ejo bundi 20 z'ukwa mbere nareberaga nibyo 20 z'ukwa mbere APR yagombaga kuzakinaho n'ikipe ya Mukura ni Huye uyu uramanuka Rayon Sports nayo yagombaga gukina n'ikipe ya Musanze ubwo ni Bugesera ngira ngo niba iyo juru ni Rayon Sports igomba kwakira Musanze ubwo ni Bugesera ubwo barajya mu Bugesera Gasogi nayo igafungura yakira Kiyovu mu Bugesera ariko jya ku bwanjye mu Bugesera akwiye gusigara ikipe eshatu gusa Bugesera yasanzwe Gasogi na Gorira izi zindi zose zigomba gushaka aho zijya mu ntara Rayon Sports ikwiye kujya Muhanga ikahahurira na AS Kigali nizo zonyine mu cyiciro cya mbere Muhanga niyo ateze mu diviziyo bakakoresha ikibuga cyo bombi aperi na Mukura Huye ni ibisanzwe polisi igashaka hagati ya Nyagatare cyangwa Ngoma hari indi isigaye Kiyovu Kiyovu kerekeza he nayo Kiyovu kuko nayo ikorera niba Kiyovu izaba yakiriwe yo na Gasogi turavuga hano Kiyovu yakwakirira hariya Kiyovu yakiriraga mu Bugesera na Reyo Kiyovu yari mu Bugesera yo na Reyo ariko banakiriye ni Muhanga oya ni match ya nyuma Ferwafa yabapanze yo bakina na Marine bakiraga mu Bugesera bona rero ni mu Bugesera ushaka ibyoroshye
Usha, ariko nijyo mubiyo ngo usha kijikombi, jikombi kilafuna kani kilahenda. Hmm. Jakure. Aisi chigari ujyo mbujesera, ukarabi jikombi. Subiri Muhanga. Mwoko ya IPR itakwiruguwa izu yazu. Hmm. Hawa yugiri ya tapio mbujesera. Awatoza wala hile biwala wati itapi nimbi. Ichaka vila kabuga ni gato. Uli mwanya, chila chibuga chikuteje kakunganyi. Ibuka chiyo vijo china mkumumena. Awani wali wazi chiyozo chiyo vifite. Jarahati nguwa chani kananganyi chani. Aluko chufena ashe wa mjirina marongu na tiji. Achira resionari. Hmm. Ewa chiyo vuko nikomei. Uyushu vijo kumumena. Ya tindu kanganya kenshi. Hmm. Babe di waburuho wachinira. Ahobi sansu ya bachi numpira. Arugwana nao ufunga urare nze nukule nguruko. Ichipi kabana kusinoya ichikore ishiro defense. Hmm. Aliko uchivuka chigari ni cha muhangasa wa defense kujazari yari. Haba bjakoro. Arapiru kangana basha barara mpaka baku tsinzi. Chani. Ahi sigari hachi nieneza chane. Nogu garu shikibiteko nitu kwa lijikombe. Hmm. Aliko bara hajeza wa chini wali sanzura wala china. Chivuka chinini. Chinini. Nibiombuka ngo reyo ni ibisha kijikombe bjukuri. Hmm. Vamo ujesera. Hanyuma imwe mu mikino. Imwe mikino indi yari ipanze vuba aha yagombaga kubera kuri stade ya Kigali umunsi wa 18 wa shampiyona. Hari umukino wa Rayon Sports n'ikipe ya Kiyovu wagombaga kuzabona saa 12 z'umugoroba. Uzakira ninde? Rayon yagombaga kwakira Kiyovu. Ubwo ni turamenye aho izahitamo kwakira. Ariko twahise tuvuga tutereka tuvuga inyamata. Hakaza na joro ya 19 ya Rayon Sports na APR. APR yagombaga kwakira. Ni huya hano yakirwaza. Wanyari, alina karele bakunda chane? Kwa peri ya hatu alijikombe, hajiri bihevjiza, na abu ya vihu ya nipisho boka. Hmm. Imichino ni yungi, hanyuma... hakaza nindi michino, hali mungu michino wa AS Kigali ni chipe ya Rayon Sports. Nijurune ya AS Kigali ni chipe ya Rayon Sports. Nijurune ya makumye na gata tu. Nuhudu shwa kuzajira, urugo sichibuga chitaricha abunika. Rayon Sports nande? Na AS Kigali. Leo izakira AS Kigali. Izakirwa na AS Kigali. Ni Muhanga. Ni jurune ya 23. Aho ahani ni Muhanga. AS Kigali sinzi gushaka gukora ikosa rya mu Bugesera. Iyi mikino. Mbere ni hagiye mu Bugesera yahitamo ubu ngubu gute. Shema ni bakuyobye rwose na Mamariza. Mm. Niba utaragiye Bugesera utarayisemo mbere ugahitamo Muhanga. Urajya urahitamo Bugesera gute? Mm. Ubwo aho ngaho uyishyira Muhanga abanyamuhanga bafite amahirwe bajye kubona amahirwe ahubwo. Mm. AS Kigali kwakira Leo biba yibyiza nibyo mvuga ni zombi zakaba zakiri Muhanga. Ore hafite abafana benshi naba Ruhango ni hafi yabo ni Nyanza sikure. Yego. Rero yabonera abafana benshi nabi Kigali nyine urumva n'ahantu horoheye ni hafi. Wera zakamonyi rero yabonera abafana benshi. Gusaza bamwe icyo bita guhumba makipe agomba kujyakira mwe namwe bijyanye no kwakira match. Yego. Ku match ya pere na Rayon Sports. Yagombaga kubeje ubundi. Izaba kuri juna kane kazuko. Wayishyira mu Bugesera, wayishyira Muhanga, kire kwijyanye butare. Rayon Sports ihagaze neza, APR ihagaze neza. Rayon Sports APR. Nonese wakirwaza. APR ariko yisanze n'ubundi kinere huza. Nurushabana APR yakirihuye. APR nisho kwego kwa mirongo yajya mu Bugesera. Kureka rakavuga gato. APR n'abatoza barakanze mbere. Nibyo mvuga ni AS Kigali uyu munsi yajya mu Bugesera yarahanze mbere. Ntabwo byashoboka. Wabure kuri igikombe. Ariko niba ushaka igikombe niyo mbwiye Rayon Sports hakirikana. Niba ushaka igikombe jya ku kibuga kinini. Kingana na regionali. Niba ugiye kuri kira kibuga gitoya. Icyo kirekere gorira kirekere gasogi. Na Bugesera nyine isanzwe yakinira. Izo se kipe zishaka ibikombe. Ariko izi z'ibigugu zivuga ngo turashaka igikombe niba atari cyo shampiyona. Erega n'icyo amahoro kiri hafi. Niyo mvuga ngo polisi nayo igomba kubira mu ntara. Ikintu giye kuba myinshi. N'icyo amahoro nayo kiri hafi. Aho uzakira shampiyona niho ugomba gukina n'icyamahoro. Yego. Ikipe uzi kuri hatatu neza. Ariko polisi nijya mu Bugesera kwa heri. Tageti n'icyamahoro ubu polisi iriho. Nivuga nayo ngo igiye mu Bugesera. Usanga yo gasogi na gorira. Uzajya mu Bugesera wese ntazambwira ngo arashaka igikombe. Niba atari cya shampiyona ni icyamahoro. Kubera iki kazo? Jyahantu witaruye. Jyahantu witaruye. Kubera iki mu Bugesera utacyatwarira wasiri? Nibagiye se gena kwa urugero APR yari huye ariko nge mu Bugesera nta kintu hantu hwaye areka mba urugero rworoshye. APR yari huye AS Kigali iri Muhanga. Nizo zanganyije amanota ize byiri reri mu Bugesera abaye akarintu binyiramo ariko Rayon Sports yarakamba kambaka nawe urabizi ngaho ni kibuga nacyo kibigiramo uruhare
ubwatsi se cyangwa ubwatsi n'ikibuga gito umpira urenga buri kanya gisina rwa urugero rwo kumumena kiyove kumumena ni isura bona bitatandukanye ibeshyu yusubize kumumena ya ubwo cyane urengana buri kanya ubugenda buri segundi umpira umurengana mu gihe cyufunga warenze no kurengura ikipe no ikagenda ikabana inyuma 0-0 yakubita kimwe kakiryamaho ariko muhanga yaryamaze baramwirukanka na mpaka ubana uraruha kuko ikibuga ni kinini kukirukanka niyo mpamvu rero niyo mpamvu ngo ikipe ngo igiye gushaka igikombe cya shampiyona mu Bugesera abanza abanyekara byakiri kare Kasambungo igira imuhango ubane hariya abari uzahangana na za pena zariyo uzakira kandi nuzisura ihuye nabo uzaburi tayari kupambana nazo ako none n'ikijanye n'amafaranga abantu babonaga ku kibuga giye kugabanuka nibyo navuze amafaranga ifaranga kuko ikindi ubwo transport ziraza kwiyongera kazungu kuko abaturage bazajya bava mu mujyi wa Kigali tuvuga EPR ni Butare ubwo abafana ba EPR arasabwa amafaranga ya transport ibihumbi arere turungira ngo ibutare ntibigo muri birindwi nka bitandatu bitandatu katubare bitandatu kongera transport byibura inoti ya bibiri biragwa hafi hagati ya 15 harimo no kurya harimo no kugira gutya masha mu manura yo niyo uyu munsi bagatanga ntabwo bararayo ndavuga nyine kurumva harimo kurya kazu wagera ngo nturye n'icyo ngo tubaze itike na match ugayo ntago izabihendutse wende niba ari nkiyari match ya make ni bibiri harya niba ari nka match ya Lionel kuko apere ni zakiri ibyo ari buryo bibiri ibyo ari buryo bibiri na transport na transport ya bitandatu leta bigwa mu 10 kurya se bibirira bibiri bya bihagije ubwo tumwe turavuga wa muntu uri kugerageza kurya utuntu duke dushoboka kugira ngo saving wa muntu usanzwe nibyo kabisa bivuze ngo hari ibintu nyine bigomba kwiyongera uko byagenda kose ariko icyo kwishimira nuko icyo kibuga kibonetse baze kudufasha ababishinzwe Mwaya sibibaye byiza babwerekeza mu karere ka Musanze. Apele kibara cy'ambere ni ntabire. Ikibara cy'ambere ni igikombe ibyo abafana ni badaye. Ari sigari yo nta nabafana igira. Igikombe mbere ya byose izo nizo nzizi zitazarira. Mu gihe izindi ese tujye mu Bugesera ese wese urashaka igikombe urajya kugisha inama. Nuko ngo uyu munsi ubu ni ugufata icyemezo cyihutirwa. Niba nagiye muhanga nkakinira neza rero hari ibi bitatu. Yari shampiyona ngufi yego ariko ukomeye abakomeye zari matches zari zimeze nka noko ukomeye abakomeye cyari kimeze nk'igikombe cyari cyose wategura ni nk'i competition isanzwe igikombe cyo gukura mu ngo Samson Babu yashoje ku mwanya wa 9 usanze zeba ya 9 uya Kiyovu cyari muri Kiyovu se ntubyibuka eh munani siri bagaragura eh munani nako rutsiri bagaragura eh ya 9 ni ya 9 ibyo ntabwo bibishye ya 9 uko munani ari bugese ya mbere muzimanuka itari mu munani ugibuka kugwa Olivier Karekezi ni yesi ndayiragije ya Kiyovu yaba Omar Rwabugiri abasero mugo bari buzuye Kiyovu Sport Medi Abedu uyu mubona yarari anameze neza cyane Ijari ryoroshye na gato. Niyo mpamvu iriya mikino kazungu yasize ibintu byinshi cyane Nyarugenge. Cyane. Hanyuma reka tubanze tubwire abantu ko Gorilla Games yari kandi yiteguye kuza kubereza ibyo mwifuza byose. Umva yeri. Waho ufite gafa ku mucheke pari yange ariye. Nza kwisha nimba kubikuza pe.
telefone yawe yagufasha gukora byinshi bigiye bitandukanye harimo no gukoresha service za Cogebank ko bagufitiye Coge M Bank barakubwira yuko rero ushobora kugura amainite ya telefone yawe ukohereza amafaranga kuzindi banki ndetse ukanamenya uko konti yawe ihagaze wakishyura umuriro imisoro twavugaga nababwiraga mukanya washobora kuyishyura ukoresheje Coge M Bank ariko ushobora no kwishyura amazi ushobora no gukora ibindi byinshi utari inzu vahuri rwose nko gukoresha izindi applications zose za telefone yawe ibuka rwose unakoreshe Coge M Bank biraza kuba biryoshye cyane ushobora kuyidownloadinga unyuze muri Play Store cyangwa se App Store uraza kwisangamo rwose ibyiza byose bya Coge Bank biraza kugeraho aho herereye hose kubindi bisobanuro wagana ishami rya Coge Bank rikwegereye ariko hari n'umunongo dufite rwose utishyuzwa iyo uhamagaye hamagara 5550 Coge Bank barakubwira ngo biroroshye kandi birashoboka ariko munibuka kujyayo mundabasabe ama Mastercard babafitiye bagufitiye uburyo bugezweho wakoresha wishyura haba Coge Bank Mastercard ya debit prestige credit na prepaid uburyo bwose ni uburyo bunoze kandi bwizewe inyungu igirana riyo uri kwishyura n'ubu buryo nuko wakwishyura ibintu muri supermarket cyangwa supermarché pharmacy station za essence haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga wakishyura ibintu umaze kugura kuri online ibingibi birakurinda kuba wakibwa amafaranga bya bintu byo kuvuga ngo banekache uko kwezi ndaraburije birarangiye ndarimo 300 biragiye 500 iyo witwaje ikarita rero wabiye byoroshye nta muntu waya gutwara rwose nta nubwo biri buze kubyimbisha ipanaro yawe kuburyo igihe atazaba ari muzasanga yarakwedutse ibyo bintu byose rero bigutwara amafaranga n'umwanya biveho ukoresha Coge Bank Mastercard biraza kuba bigenda neza cyane rwa rero ni musirimuke mukoresha aya makarita muzamanga biraza kubafasha no muzima bwanyu bwa buri munsi anta ni na byiza ko dushobora kuba twagura makaro meza cyane muri 2023 umuntu akabamerewe neza cyane ya yo makaro meza turayasanga muri La Gloire Trading Limited abangaba baje kuba igisubizo mu Rwanda kubera ko bahagarara inganda zikora makaro ku isi izo nganda bakorera zikora makaro ku isi ziyoboye izindi ni Goodwill ndetse na Somany ni inganda zikorera mu Buhinde ndetse no mu Bushinwa izo nganda zisupplyinga ku migabane itandukanye mibugu hafi ya byose byo kuri isi bikoresha cyangwa se bifite amazu ajyamo makaro hanyuma izo nganda zararebye zisanga zidafite ubushobozi bwo kuba zagira ibyicaro muri buri gihugu zihitamo gukorana n'abacuruzi babifitiye ububasha banafite n'amikoro ahagije hanyuma mu Rwanda twageze amahirwe iyo bitaragura ari igisubizo iyo yemera ko izahagararira izo nganda mu Rwanda ibazanira amakaro ikabazana langete bafite ubwoko burenga 60 bw'amakaro hanyuma bagufite amakaro yubaka mu nzu hasi amakaro yo muri douche amakaro yo muri cuisine amakaro arimbisha inzu amakaro y'ubwoko butandukanye hanyuma ayo makaro siyo yonyine bafite bagufitiye na langete nziza cyane bakubwira ngo langete ubwiyo tuzivuga n'izino zubaka plafon zikoreshwa plafon nta muntu ugikoresha imba ibyo byararangiye abantu basigaye bakoresha langete so kubera muri lagurare bafite abakozi b'inzobere barakubwira ngo aya makaro tuyahuje n'izi langete inzu yawe yabifite se finissage nziza cyane wituma inzu yawe ya miliyoni 100 ijyaho finissage y'ibihumbi 100 abantu bagusondetse cyangwa abajenere bagutuburiye umuntu areba inzu yawe yigeze makikanga so niyo mpamvu rero lange bafite langete nziza cyane bagufite gypsum board zikora plafo n'ibindi bitandukanye n'amaccessoire bagufitiye MDF zikora ibikoresho byo mu gikoni bitandukanye iyo niyo bitaraguruari ushobora kwibaza ngo bakorera he bakorera ku gisozi opposite y'umukindo center ahateganye n'umukindo center munsi y'umuhanda hari ibara ry'umutuku n'umweru ryiranga uraza kubihasanga hanyuma iremera kwa rwa mu gikatakano gahanda kiburyo opposite cyangwa se ateganye n'ishuri rya Remera Catholique aho ngaho niho babarizwa ikindi singomba kubagana ngujyeho bari mu gihe wabuga ushaka byinshi cyane ahubwo waturebera nimero kayibabwira mu gihe wifuza quantité ihagije ubu bafite imodoka zibizana abari mu ntara n'abandi batandukanye utanga commande buri gitondo kontineri ziraguruka zibijyana mu ntara tubwire nimero umuntu yahamagara ni 0788 yego 51 yego 633 97 iyo ni imwe hanyuma wanabahamagara kuri 0788 yego
ine ni chenda inani karindwi shiraho 00 biraza kugufasha guhamagara muri raguruwa rekani byose biraza kuba bigenda neza cyane 2023 tugiye kwinjiramo ntago dushyene abantu muzaba mutuye rwose mu manegeka ibyo bintu si byiza ni muzamuke mujye kuri site z'imiturire hari kugwa imvura nyinshi muri iminsi ngibuke kuzirika ibisenge by'inzu bitaziritse rwose muzirike igikome cyo kwitondera kubera ko ujya kubona ukabona ikinyamakuru kiranditse ngo abantu 10 bitabye imana batwawe cyagisenge cyabaguyeho kubera imvura nyinshi turi mu gihe cy'imvura iteye ubwoba cyane ne bumve ubwo butumwa cyane mwibuke gushyira fondasiyo ku nzu zitazifite homi nzidahumye shyira imireko ku nzu yawe biragufasha gufata amazi y'imvura sibura inzira z'amazi kimiringoti mu mirima kugira ngo turwanye isuri burya tuzakenera no kurya muri 2023 mwibuke kubungabunga inkombe z'imigezi imikingo nimuyiberamishe mukomeze mwibuke gutera amashyamba ibiti by'imbuto ndetse n'ibivangwa n'imyaka ibintu mubyumve uteme kimwe utere bibiri ubu butumwa nsomye si ubwanjye ubwo ni ubwa Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi minima ku bufatanye n'umuryango Plan International Rwanda hari ikintu ushobora kuba mvuze nihuta nkaba nkivuze mu ijwi wumva rwose rikakaye cyane ariko uhamagaye 170 ari abantu bafite ubu butumwa arabwo gusubiriramo wanatabaza rwose unyuze aho hantu byose biraza kuba bigenda neza cyane mpuze nyuze amaso muri ubu butumwa bwinshi bigiye butandukanye abantu barimo baratwandikira kuri YouTube abantu benshi barakomoza kuri iyi teto twashyize kuri iki kiganiro aka gateto ka Transfer News abantu bakeneye transfer pe barimo barazikwishyuza buri kanya biganira ni benshi amagare sageze amagare cyangwa tubeze hiti ndaza kumuvugisha mu kanya bagiye gusoza kuko ndabona Beritza kiri kubikurikirana shaka ko tuza kumushyira live abantu bakabona uri igare ribuze gusozwa rwose amazi iminsi batabire babiheruka mu kwezi kwa kabiri muri Tour du Rwanda igare rimo kubera mu karere ka Kanyanza karere ka Nyanza ubu ngubu niho mugenzi wacu Itsimana Claude atubereye arimo arakurikira buri kimwe cyose kijya mbere kujyanye n'amagara araza kubitubwira hanyuma kukijyanye n'amatransferi barabizi ko turabibabwira rwose twabiteguye mu makipe hafi ya yose gira ngo twihuse cyane reka duhere muri equipe ya police n'ubundi hanya nuwabe rwose equipe ya police nimwe mu makipe nayo arimo kureba uburyo yakongeramo imbaraga mu bakinnyi bayo kubera ko Mashami Vincent ntabwo abakinnyi bamubaniye niyo mpamvu uyu munsi police barezwa ku mwanya wa 11 mu nama yagiranye n'ubuyobozi bwa equipe ya police yabasabye ko yakongeramo imbaraga ndetse barabimwemerera bamubwira ko ntacyo bitwaye agomba gutekereza uburyo yakongeramo imbaraga nubwo wenda bamubwiye ko agomba gushaka uburyo akoresha amafaranga atari menshi kubera ko nta gikombe n'ubundi azatwara shampiyona nabwo barabibona ko bidashoboka nubwo ikipe ya mbere barusha amanota 9 ntabwo ari kure cyane n'imikino 3 ariko kuri Mashami Vincent yatangiye kurambagiza bamwe mu bakinnyi uwa mbere twamugarutse yitwa Mugisha Didier bamuvanye muri ikipe ya Bugesera yaguzwe miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda undi wa kabiri rero wamaze kumukinyi wa polisi bidasubirwaho n'umukinyi bita Kayitaba Jean Bosco wakinaga muri ekipe ya East Kigali uyu musore akaba yatijwe ekipe ya polisi kuva muri East Kigali nyuma y'uko uyu musore yarasigaje amezi 6 muri ekipe ya East Kigali yamaze kuba intizanyo muri ekipe ya polisi bivuze ngo n'ubundi intizanyo izarangirana ahita free agent ahita free bivuze ngo kuri ekipe ya polisi yabonye umukinyi wa kabiri ariko uyu mukinnyi nibyo nyira ngo tuganireho n'akazungu turebe ese hari icyo azafasha polisi impamvu ni iyi n'umukinnyi ku Vino Sezo yatangira ati ntigeze abatitire muri ekipe ya East Kigali usibye no kuba titireri no kuba umusimbura muri match 15 wasira ashobora kuba arakinye mu match nk'ebyiri cyangwa eshatu asimbuye match ya East Kigali yagiye gukina zose mu buryo ku mugani ahantu yagize consistency ari igihe hari wa mugambe ruka mu ikipe ya Kigali yego niyo nyuzaga maka mukinisha utibi niyo nyuzaga maka mukinisha hari na matches zimwe na zimwe yamushyiraga maka nabanzamo rwose ariko nyuma yaho gato kasa yinjire muri ekipe no kubona iminota 15 ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye cyane umuntu udakina rero byongeyeho kugira ngo ubone ko ari umuntu ufite impungenge kimwe nabandi bose nuko uyu musore avuye muri AS Kigali ramurekuye nta kintu AS Kigali mubonyeho ariko kubera ko nabo babonaga nta cyari bubafashe nta n'igihombo kirimo niko njye mbitekereza niyo mpamvu ahisemo
kumurekura baramubwira bati genda uje kwikinira none turabona bitari gukunda bivuze ngo birashoboka ko ari kuba ari kugwa papuro ko abakinyi bagomba gusezererwa cyane uyu mukinnyi ni umukinnyi wakuriye muri equipe ya Gasugi yazamukanye nayo muri Premier Division araza arashininga we n'umuntu bita Ndekwe Felix irango urabyibuka icyo gihe ya Sigari n'abagura bombi kugura miliyoni 10 hagati ya 18 na 20 ibagura ari babiri barasinya Ndekwe agezemo nawe sezo ya mbere barakina biraza sezo yindi baragerageza ya Mike Mutebi ndetse n'abandi batoza ba Eric Nshimiyimana ariko noneho nyuma biza kwanga baricara Ndekwe agira amahirwe Rayon Sport iramubenguka iramubwira ati rero wa muhungu we ngo tuganire nawe turebe mbere ya sezo kubwo amahirwe Ndekwe aragenda uyu munsi arimo aragenda muri Rayon Sport nubwo ataratanga umusaruro udasanzwe hanyuma uyu muhungu asigara kuri bande tushi mu mikino ayisigara y'igikina mpuzamahanga byageze ubwo bamusiga ikigara abandi bakuri indege bagasigara rimwe nibwo yuri indege kubera ko hagaragayemo covid mu bakinnyi bamwe na bamwe barimo ba maniacre wasigaye ndumva ari n'uwo bita Felix abakinnyi batatu barafite ibibazo cya covid barasigara indege muri ako kavuyo ariko n'umukinnyi na ayisigara itakoreshaga icyo kwibaza hano rero wasiri niki nibaza ese Mashami vinsuzanye no musore kuko uyu musore akina ku ruhande akaba yanakina kuri DC. N'umusore uri Polivara icyo twibaza police n'ujya kureba kuri iyo myanya ifite yaguze Didier ukina nawe ku ruhande akaba yakina no ku 10. Isanganywe Evode Ntware. Basanganywe Eme ni Ntirushwa. Basanganywe uyu musore bita Martin Fabrice. Yego. Bafite impande ba Papi Sibomana bafite ba yabivuze uze ba Shuti Savio Dominique ba Dani Usengimana bashaka gukoreshwa ngahita nibaza kuza kwe niki kintu biri bwongerere ikipe ya police kuko aje atari titireri ni n'umukinyi uje navuga ko adafite experience idasanzwe mu kicuro cya mbere kubgawe nk'abasiru urabona iki kintu azafasha ari ikipe ya police sorry sinzi n'impamvu uyu mugabo yamuzanye ariko ukurikije inkune yaramaranye iminsi ubwo niba wose yaranyujijemo akavunika Daniel Sengimana akavunika ubwo ashatse quick solution iri buze kwimufasha kuko sinzi niba wose yaba yagarutse sinzi niba Daniel Sengimana yaba yagarutse ameze neza wica ashatse ni igisubizo cyihuta kuko nawe ashobora kumukoresha amezi atandatu nyuma zakomezanya birashoboka arebye igisubizo cyari cyoroshye cy'umuntu uri buze kubonekera amafaranga make yego ku giciro gito gishoboka akaba hari mu rwego rwo kugira ngo bari bafite abakinnyi bahagije kuko nuza kureba hari nka match bagiye gukina ya match ya Kiyovu iriya match bakinnyi ejo bundi kwari gupfundikanya hariho byageze ubura abakinnyi barindwi yego udafite abakinnyi nka batandatu bafite ikibazo cy'imvune kongeraho nk'abashobora kuba babaye suspendi kibi kibazo muri abo bakinnyi ufite uri buze gukoresha bari bubanze mu kibuga niyo mpamvu rero nge ntekereza ko ashobora kuba yamuzanye muri urwo rwego avuga ati reka ngwize squad yego azayo mezi atandatu bije no kumubera umugisha akaza ntiyakinaga agize amahirwe abonye uko akina akibonera imikino itandatu irindwi akayikina neza akita yibonera agakontra karyoshye muri police kwa rero tugiye mu zindi details zindi zo ku ruhande si umuntu agombaga kuza muri police rwose keretse ari ako kantu konyine yego keretse kaba yari ako kantu konyine kaho mashami yavuze ati ndabona abahungu nta consistency bafite ndakinisha uzi iminsi 10 akaba yavunitse ndakoresha papi iminsi 3 nkabona ntari kumeza byose nifuza reka nongeremo umuntu kuri urwo ruhande rw'imbere azamfashe asunike ako ga competition kiyongere ngira ayo mahirwe yo kuba mfite abakinnyi benshi uyu nananira namfatuyu uyu nananira mfatuyu kuko ugeze amerwe ukaba ufite n'izo posti ribuze kubashyiramo ukabonera lisanse rero ryoshye ko wagira abo benshi mu rwego rwo kugira ngo bize kugufasha nawe kujya ugira amahitamo menshi mu gihe ugiye gukora 11 babo cyane ikindi kintu mbona kuri Mashami Vincent mbona nyirizina arimo gushaka kubaka muri ekipe ya polisi biragaragara ko arimo gushaka generasiyo y'abakinnyi bakiri bato bashobora kumva kuko nureba Didier ukareba uyu musore yazanye kahita ba Jean Bosco ukareba Aime aprefera mu kibuga ukareba Papi naku uyu musore bita Pacifique aprefera ukareba umusore bita Carno ajya shyira mu kibuga ku ruhande rw'uburyo ukaza ukareba mu mutima wa defense ujya kubona ukabona azanyemo amani hanyuma ukabona arimo aragenda avanga abakinnyi bato cyane akaba aribo biganza mu kibuga pare ya Paul ya experience y'abakinnyi nka bamigi yamaze ku ikarita yashyize ku Rwanda n'abandi batandukanye kuzana kahita ba twese dufite impungenge kubera ko atari umutitire muri ekipe ya Kigali ariko none nuza kureba Mashami Vincent mu mbone uhita ubona ko target ye ni ugushaka abakinnyi bato bagifite
ubwo bushake kazungu yarahigira ko batinge simbyo polisi atayikerekeza ubwo igikombe wabonye igikombe gitwarwa n'abakinyi batoyese wa murugero kamurita abakinyi batwatwa igikombe n'ubundi kazu iri ku mwanya wa 11 ariko arashaka inyanya cy'amahoro n'ibyo champion cyanze watwara cy'amahoro cyo cyagishoboka ubanza ariko urambwira ngo urabana ngo abana yamvugo yo mu Rwanda twamenyere ngo yabana bato ikipe y'abana bato yibonye niba muri izi kipe zikina champions league ari abana bato wari wabona polisi iryamye ku mwanya wa 12 ari abana wabona iyo Vipers twavuga ni abakarisa Milton nta mwana urimo na abakinyi bakuru niyo bwo mu champion ntago ayitwara yego ariko uratagetinga igikombe cy'amahoro aho none se bagenza kumanira kahita bamaze imyaka 3 muri ayi Kigali nta kintu yakoze iyo myaka 3 imaze ari umusimbura none se uwo mukinyi ukeneye umukinyi wa flop inza muri ayi Kigali cyangwa polisi yashaka gukinira amakipe badahenze nabyo tubimenye niyo ugura umwana wa 18 muri Bugesera ukaba uri kahitaba nawe ntabwo ari kure yayo ngayo kahitaba we ni yatijwe Ariko yarabatije. Yarakinye sezeshatu muri iki Kigali ari umusimbura ubwo se niwe polisi ikeneye no kuri 18 byari bisigaye bigorana no kugira ngo ajye muri 20 bakasa byari bigoranye bigorana ubwabyo uwo ni umukinnyi na Gasogi ntiyamwemera ubu byanyibukije polisi yashye na ese muri Gasogi iriho ntiyakwemera kayita byanyibukije polisi yasenye ahantu yakina polisi yasenye nkajya gusezererwa muri polisi sezo ya mbere yabaye wa kabiri sezo ya kabiri kugira ngo senye nkasezererwe yazize umusaruro nkene ariko umusaruro akesha bamwe mu bakinnyi baciriritse yari yaraguse yageze ku rwego agura abo bita ba Veda urabyibuka abakinnyi baciriritse benshi bavuye mu cyaro baraho bavanze bayabibi nibwo na yabivuze uze yaje nibwo ba Vedasti baje nibwo ba Jean Paul Wimbabazi Kirehe baje nibwo bande baje baba benshi biganza muri polisi polisi yashoje ku mwanya hafi wa 8 icyo gihe Seninga baramusezerera kandi umwaka wa mbere yari yabaye mwiza yari yabaye umutoza mwiza yari yabaye wa kabiri no gutora icyo kazungu arimo aravuga ni iki polisi ni ikipe ikomeye yo kugura amazina ushobora kugura mvuye kure bikanga n'urugero izina rizwi yego migi ntibishoboke ni izina rizwi marite ntibishoboke ni izina rizwi ariko sinemera kumbwira ngo urajya muri bakahitaba kahitaba kipe polisi ifite ubushobozi ifite amafaranga polisi nibo muri faze retour niba uyu munsi ya Kigali irimo kwiruka kuri ba Moro Sumaila Moro ufite ibitego 9 irimo kwiruka ku makiri urumva ni amazina akomeye abo Rayon Sports ishaka ngo baruvumbu ni amazina akomeye uri umwana wa Bugesera uratira kayitaba udakina ibyo bishobora kuba bibi cyane kuri mashami muri faze retour kuba bibi kurusha uko byari bimeze none se urazana kayitaba yego ngo yicaze Savio nawe udakina neza ntibishoboka urazana kayitaba yicaze ozese nawe utavuga ngo ni ijana ku ijana kuri polisi nubwo ngo urazana abakinnyi bari hasi y'abari bahari bikarushaho kuba ibibazo zana abakinnyi bashobora kurwanira umwanya uyu munsi numbwira gitego genda byemera gitego afite ibitego 5 yezimi nta murusha yanakinaga urumva yanakinaga kina byemera nubwo ari mutoya atarakora ibintu bikomeye ariko arusha kayitaba kugeza ubu afite ibitego 5 icyo wagishingira nibyo mugenzi byimbe nafite shahuti niyo afite 5 muri marine irwana no kumanuka agiye muri polisi kome afite abo mpasa nyatsina byinshi kurusha ibyo bintu babishingiraho ariko uyimbira kayitaba gitego ni sawa yayinjiye muri polisi nubwo nawe biracyari muri iyo ngingo nubwo nawe adahenze ibyo navuze ni mashaka kuki polisi irimo kugura abakinnyi make biragaragara ko mashaka ashaka abakinnyi bato kazungu si ikibazo cya polisi idafite amikoro kazungu oya nicyo ndimo kwibaza none se mashami migeni yaguzwa akayabo se polisi nifite ikibazo sinakubwiye ko bakoze inama icyo babaje mashami baramubazaga ngo urifuza ko tuguha abakinnyi dushora amafaranga urasinya no uzatwara igikombe uzava ku mwanya wa 11 ugatwara igikombe aho niho hari ihurizo kazu ntabwo ubuyobozi bwasohora miliyoni 100 cyangwa miliyoni 200 muri Mercato ngo muri faze returu uze ufite umwanya wa 11 ngo uze ubabwire ngo mwongere mushora andi bishoboka cyagorana ikibazo ni abakinnyi tusobanure tubwire kuko twemere ko aba bakinnyi bari gusinya muri polisi sibo beza kurusha bari bahari
Oya, nanamahuri. Sibo beza kurusha bari bari. Kuza ngo harimo ikibazo. Nicyo kazungu yarakomojo. Uyu munsi urashaka kumubona namusanze. Ah, reka ngwe kujye. Abaga liberté totale. Ariko nanone. Ariko hari byo rwemeye. Biramutse bidakunze. Ushaka kudasoza faze retu. Ariko police champion. Twabonye police umutoza atsindwa karinda soza. Police ari ngo zarashoje kazu kubiza. Ah, bamusezerere nyuma champion igiye kurangira ntacyo bikimaze. Ntacyo bikimaze. Nuko nampande nuko byagenze. Haburi mikino nk'itanu gusa ibyo bicyamaze. Ariko ugomba gufatirana hakiri karutara utara no wango police ni babuze cy'champion ibibona. Nibyo navuze aho hakiri kare bakabinicaye bakavuga ati se faze rituru ikwiye gutozwa n'uyu mutoza. Faze rituru imi gikombe cy'amahoro kandi turagishaka. Ese dukeneye mashami? Ese champion kwimuna niye bwo twakwizera ku cy'amahoro azagishobora? Ubu police yagomba kujya kumeza na mashami. Bakareba ibijya mbere bishya. Bakamuha n'imikino hubwo ntarengwa. Niba ari itatu ya mbere kamenye ngo nibuta utayibonye umusaruro uzajya ku ruhande kuko turashaka igikombe cy'amahoro cyane cy'amahoro cyo cya champion waradutengushye bishoboka waradutengushye ariko turashaka cy'amahoro kiyongera ku cyo dufite cya 2015 bikiri mu maguru mashya ariko gusa umutoza aratoza ngo arashaka umukiriro runaka yamuzanye akamyemera ariko cyo kubganye ntabwo nabyemera yo babakiri police gura sibo niba twumva kushaka mugenzi bimvene ishaka bayisenge mugenzi byanze ishaka Nawe isenye niyo umuntu ashaka gukina mu Rwanda. Abamushaka bose atagira n'ubibeshye. Nta kipe ashaka we mu Rwanda. Yabanza akaza akikinira se akabona ku ga fitness akabona kugenda. Arashaka gusubira hanze. Arasubira hanze atagikina kazu. Simbizi ibyo byo byakini bacu nanye nibaza. Amahirwe manze yarajya kumara umwaka wose. Cyangwa ari kubona nta uza kumwegera gahitamo ko agomba kubigenza cyo ngo yere magatse. Rera mushaka gavuganye nawe ndabizi. Aye sigari yavuganye nawe. Arabwira ati nzajya hanze. Ndashaka gusubira hanze izo byiri zaramushatse cyane arabyanga bivuga ngo uwo ntari mu mibare ariko gerageza uyu munsi urashaka umwana wa gatatu wa Musanze ukina gatatu kandi Muhoza amukura hari ikibazo niba ushaka kuhangana na Rutanga zana Muhoza Trezor wa mukura zana wa muntu wari gukina muri ekipe imwe gatatu wa Musanze nibyo ntemeye zana umukino uhangana na Rutanga ku mwanya kuri gatatu nkuko aperi uyu munsi ifite Claude na Christian Claude nagira ikibazo Christian arakina yego umwanya uriho babiri uyu munsi kuko abanyemo so ntibakunda kuboneka niba rero Muhoza akina neza muri mukura tubibona akabasigaje amezi police ntiyabona amafaranga amasezerano muri mukura ariko kumbwira ngo urimo kugura abakinnyi na police urayishyira mu kibazo kandi ubwo ifite ubushobozi urashaka umukino wa Bugesera w'umwana utazwi urashaka ngo wa Musanze wavuze wa gatatu yego kona nyakageze nyibishoboka nyakageze ntiyakina muri police nyakageze surwego rwa police uwo nyakageze arusha niwe ashaka muri police iyo migurire nayiteye ubwo kandi yarangira tukavuga tubo champion byanze irashaka cy'amahoro ukeneye abakinnyi nka batatu bagufasha bakomeye bakomeye bagufasha mu gikombe cy'amahoro ya tumaze naremereye hanyuma twerekeza muri Kiyovu none se urugero rworoshye uyu munsi kayitaba na Mico ninde wahitamo nde nahitamo Mico kuri experience wafata Mico ari kugende kuri current wafata kayitaba current gusesa amazi imyaka 3 asimbuka amazi imyaka 3 oya Mico avuye muri Rwanda byemeye kwemera ko Mico afite experience ariko nari gukina ariko nanone kazu umuntu heruka mu kibuga hafa amezi anga amezi umunana agiye gutambuka adakina umwaka ugiye kuzura adakina umuntu wamwizera None se kayitaba n'ukina. Ah, ushaka kayitaba n'ukina. Ariko byibuze mu myitozo arayikora ahopinga ko ari buze gukina. Ushaka umuntu umaze igiye mu kibuga. Experience ufite materite mu kibuga. Naho kandi none se ubu ariko ushaka. None se ubu manze kiraheruka mu kibuga. Kama urugero, manze kiraheruka mu kibuga. Yo ndani? Yo ndani amaze igiye adakina nawe. None se ikipe yabura kumugura. Yo ndani? Ntaheruka mu kibuga. Ariko kazu ari n'abakinnyi. Atansiyo ubushobozi bwa yo ndani butandukanye n'ubwa kazu. Uzwe mu turi kuvuga agiye muri Georgia. Kitaba kayitaba maze imyaka 3 muri Kigali. Niyo itungo rasimbuye abantu bavuga ati mukuremo mukuremo. Mpira nta ufunga nta ugumana nta. Ndavuga Mico muri Rayo watsize ibitego 5 asimbura. Atabanza yasoje seza afite ibitego 5 nibyo. 5. Uwo mugenyi yute na kayitaba. Nushaka ufate kayitaba uti kuvugiye muri Kigali. Mu myaka 3 maze ufite ibitego bingana. Mico muri mu gihe gito yakinye muri Leeds ibitego 5 nta kintu tagereranye nuko ngo uyu munsi rero niba ruwe police urashaka nde kubera iki Mico ni ya umusimbura yagwikiza kurusha kayitaba kazungu akina bose uvuga uti wo kayitaba turi kuvuga Onesime na ruwa cyangwa Martin na ruwa ndashyiramo Mico ku 10 yagwa umusaruro kurusha kayitaba Mico rero yabasabaga yasaba amafaranga kandi kayitaba nubuntu
ugurumba rero urangara ruhantu mvuga ngo police yabuze amafaranga reka twigire ikene abakini bubuntu cyane ni ikene abakini bamake ishoboye tuza twigira muri Kiyovu Sport Serumogo Ali amakuru nyiri bwite mukesha yamaze kumbwira ko yamaze gutandukana n'ikipe bita Kiyovu Sport ikipe yose mushaka byemewe oya iri tayari ari tayari kuba yaganira nayo inkuru zanye sasa kwiteye ubwoba turaje tujye kuri muhajiri turaje twinjye muri Rayon Sport iyo nkuru zanye ku isa sasa kwiteye ubwoba uragira uti muhajiri asubira muri Kigali reka twongere ibintu tubisubiremo sasa zuzuye anta tubwiye ko ari Serumogo ari ku isoko ari ku isoko Wonderful. Zirenzeho iminota igera kuri ine muri studio za Radio 10 muracyadukurikira rwose kuri 87 n'ibice bitandatu 96 n'ibice bitatu ndetse na 99 n'ibice 0 twageze kuri page y'ama transfer ngwino kuri YouTube yacu tangira ukurikire
ibijyanye na transfer ziri ku butaka bw'u Rwanda twageze muri ya miriri iremereye cyane iyo miriro muyumva ariko muri kwimwira ibyo kunywa byose bya Skol ntanayo mpamvu anti kutugeza aya makuru yose y'ama transfer imbere ndahabona amazi meza cyane ya Virunga ameze neza cyane yego amazi meza rwose ubwo n'umuntu wese udukurikiye ahantu hose ugiye kwiyakirira ihembe rwose ku byo wagezeho uyu mwaka usoma unasogongera ku byo kunywa bya Skol haba Skol Pulse Skol Panache Skol Virunga mwibuke gushyira Skol Mart biraza kubafasha cyane rwose gusoza umwaka wumeze neza cyane abari munsi y'imyaka 18 ibintu birimo akavorute rwose nimubinywe nimubinywe rwose yemerero ntimuyinywe igene abantu bari hejuru y'imyaka 18 mwebwe nimwinywere panache n'amazi nabasenga mwese nimwimwere kuri amazi ya Virunga rwose biraza kuba bimeze neza cyane amazi araza kubafasha ubwo rero nimukomeze mwimwere ibyo kunywa bya Skol ubuzima buraza kuba bugenda neza cyane reka abantu nongere mbibutse ko iyo ukanze akanyenyeri kabiri kane zeru urwego uraza kuba winjiye mu nzozi roto aha niho hane inzozi zawe zihinduka impamo wa muntu wari wifitiye amafaranga macye ashoboka kwicara ibyo magana abiri ushobora kwitwa miliyoneri niba witwaga Silveri bakongeraho miliyoneri Silveri n'irindi wari ufite icyo bigusaba ni kimwe kanda akanyenyeri kabiri kane zeru urwego ubundi iyi minsi mikuru uyirije neza ukina impamo jackpot ariko bafite n'indi mikino myinshi igiye itandukanye irimo quick 10 quick loto n'igitego loto kubikina nubona bigucanze ukabona nturi kubisobanukirwa neza ufate telefone yawe uhamagare kabiri kane kabiri kane ariko unakoresheje WhatsApp ya 0 7 14 0 2 4 4 biraza kugufasha cyane ubwo rero inzozi roto barakubwira ngo tsinda ariko nabo baraba batsinze n'utsinda nawe nibyo hanyuma anta yego muvande turuhutse utubwiye uti inkuru iri breaking iravuga ko umugabo witwa Arsène Rumogo atakira umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport ibi birakomoka he ya ibi nabihamirijwe na nyiri bwite ndetse n'umuhagarariye ushinzwe kumushakira karyo ndetse amaze no kubitangariza imwe mu maradiyo hano yo mu mujyi wa Kigali Arsène Rumogo ubwe nyirizina impamvu twayigarutseho bushize Kazungu arabyibuka na Claude Hitimana kandi turimo tubigarukaho Arsène Rumogo ibyo Kiyovu Sport yamugombaga ntabwo yabimuhereye ku gihe bituma uyu musore nawe yivumbura amakuru narayemenye nimugoroba mvugana n'umwe mu bantu muri Ferwafa yambwiye ko Arsène Rumogo yatanze ikirego muri Ferwafa ndetse agaragaza ko yifuza gusesa amasezerano n'ikipe ya Kiyovu Sport byagenze gute Arsène Rumogo yasinye ikipe ya Kiyovu Sport amasezerano mbere yuko shampiyona itangira shampiyona yashize shampiyona y'umwaka washize asinya habura jurune enye kugira ngo shampiyona irangire ariko asinya icyo bita imbanziriza amasezerano kubera ikibazo cy'ubukene yari afite Kiyovu Sport imukopa amafaranga miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda yego iramubwira ngo kugira ngo tuyakugurize tubanza dusinyire imbanziriza amasezerano kugira ngo tumenye niba tuzaba turi kumwe nawe sezo yindi cyane ko yarimo asatira impera z'amasezerano barayamuha arayisinya imbanziriza amasezerano yego shampiyona itangiye irangiye Arsène Rumogo yashakwaga n'ikipe ya Police ku kigero cyo hejuru yashakwaga na Rayon Sport ku kigero cyo hejuru yewe n'ikipe ya Pere Football Club icyo gihe nubwo babivuguruje ariko andi makuru twari dufite twakeshaga nyiri bwite Arsène Rumogo ariko babitubwiraga yatubwiye ko ikipe ya Pere bamuganirije AS Kigali yaramushakaga izo zose zari zifite ikibazo cya nimero kabiri kuko nimero kabiri bari bahari beza muri shampiyona yari omborenga n'umuntu bita Arsène Rumogo icyaje kuba no kwemvukiye Venari nawe yateye intambwe aramubwira ngo wa musore we Arsène Rumogo nyemerera wongera amasezerano sinye nubwo twaguhaye avance ntuze kubyirengagiza sicyo turi buze gushingiraho ariko dusinyira amasezerano yindi myaka ibiri hanyuma amafaranga miliyoni enye naguhaye na amafaranga ndi bufate nka fanta nakuguriye ntabwo aya ngaya ari bwiyongere muri kontra muri negosiyasiyo nshyashya tugiye kugirana yego ahanini byaterwaga n'uburyo
transfer arimo gusakuza cyane amakipe amwirukaho cyane. Bumvikana amafaranga ari hagati ya miliyoni 15 na 16 mu myaka ibiri. Yego. Serumogo asinyira ayo mafaranga ariko zazindi enye bumvikana mu buryo buri verbal butari mu nyandiko ko ayo ngayo ari fanta atari amafaranga bazamukata muri ya yandi 15 bumvikanye. Babivugana mu buryo bw'amagambo ariko nta nyandiko ihari. Banavugana n'igihe bazayamuhera kuko ntibayamuhaye icyo gihe kubera ko Kiyovu Sport yitegereje amafaranga y'umujyi wa Kigali ndetse na perezida agira ngo yisuganyire buryo yamuha amafaranga. Icyabaye kuri Serumogo nuko igihe cyo kujya guhabwa aya mafaranga kigeze yaragiye ntibayamuha, bamubwira ko ataraboneka bwa mbere, bwa kabiri aragenda ntibayamuha, bamubwira ko bitaraboneka, ubwa gatatu ajye match ya Rayon Sport irangiye maje ubundi Rayon Sport bakina nayo binjije amafaranga menshi hagati ya miliyoni 60-70 Serumogo baramuhamagara baramubwira amafaranga yabonetse ngwino tuganire. Serumogo ajya ku biro bya Kiyovu Sport hano ku hano Kicukiro abantu barahabona munsi ya house yari ministeri y'ubuzima. Serumogo agezeyo Juvenal amuha sheke aho kugira ngo amuhe sheke ya miliyoni 15 amuha sheke ya miliyoni 11 havuyeho za miliyoni enye yari yaramuhaye ariko nyuma aza kumubwira mu buryo bw'amagambo ngo ni fanta kugira amasezerano. Bivuze ngo Serumogo agaciro kari gutwara miliyoni 19 ari Kenya zikabarwa nka fanta kubera ko bamushakaga cyane. Serumogo bamuhaye amafaranga aravuga ati ntibishoboka perezida, ibi nibyo twumvikanye se. Undi ati naganiriye na bodi ya Kiyovu Sport iravuga ngo urabona miliyoni enye ntabwo zaba fanta ntibishoboka wowe muhaye angaya, cyane ko Serumogo yari yamaze gusinya amasezerano yari yamaze guterekwamo akagozi ntabwo ari bukikuremo. Icyabaye nuko Serumogo yanze sheka ikubita hasi aravuga ati ngiye ntibishoboka nyine. Nyuma yo kugenda yaje kwiyambaza abanyamategeko. Yageze mu banyamategeko ba Ferwafa barimo Jire Karangwa yiyambaza abandi banyamategeko batandukanye avugana nabo babwira kese uburyo ihagaje baramubwira bati fata ibarwa wandike itegeko rivuga ko mu gihe wifuza guseza amasezerano wemerewe kwandikira ikipe iminsi 14 yishyuza. Ya minsi 14 irangiye ikipe itayishyuje nibwo wemere gusesa amasezerano. Serumogo icyabaye yarayanditse ajya muri Ferwafa gera ya depoza, nyuma yo kudepoza iminsi iri icuma Kiyovu Sport yari iri muri iyi yegereyegere umuntu bite Juvenal na komite batifuza batamwemerera guhabwa uburenganzira 100%. Serumogo ubwe nibyo amaze gutangaza ku gitangazamakuru Voice of Africa bagenzi bacu ndetse nanjye ubwanjye mbasabye na kontra we n'umuhagarariye nayimusabye kugira ngo ayimende bibitarwahirwa kugira ngo nanjye making ashobora ko ari impamo 100%. Ambwiye ko bagiye kuyimpa. Serumogo uwe ku giti cyara kubwira ngo ngiye nashoje amasezerano ikipe yose iri ready nize twumvikane ndayisinyira. Hano rero harimo ikibazo gikomeye wa Serena Kazungu. Serumogo nibyo afite uburenganzira ariko murumva byashoboka, murumva hari amategeko atabayije, murumva biri buze gukunda nubwo yifuza kuba yagira indi kipe asinyira ntibiri buze kuza kuba induru mu mujyi wa Kigali. Ushize urabyuka ko nakubwiye ko hari umukinnyi ugiye gusesa amasezerano wa Kiyovu yashakaga ni uyu nguyu Serumogo. Uba ari free ku giti cye ariko ukubise icyumvirizo muri Kiyovu barakubwira bati umukinnyi ni uwacu ibyo yikora byose ntibishoboka. Nubwo na Ferwafa ubwo barajya twa ntacyo twabivugaho no kujya mu manzi kazuye inkuru ni ikimena mutwe ariko igishoboka ni kimwe nanone numva habaye hari ikipe imuguze kuko n'ubundi nta faranga rya Kiyovu yafashe nta natanga mu kirengera Serumogo nta mafaranga ya Kiyovu yafashe kutayemera rero onako kuba atarayafashe biraza gutesha agaciro kontra harya. Reka twibukiranye gato igihe Kimenyi na Barutanga basohokaga muri reyo nabyo nticyari ikintu cy'amafaranga ya kiritomo batigeze babona ndumva niba mbyibutse neza na Rutanga ajya gusohoka yego ajya gusohoka muri Rayon Sport ndibuka ko twaganiriye tubwira ko ntare kiritoma yigeze abona amaze n'iminsi areregwa ubwo se urumva uko Kiyovu yatwaye Kimenyi ni nako nyine Serumogo nawe ashobora kujya ahandi Kimenyi yagiye kuko atahawe rekeretama muri rego none Kiyovu yabura n'iki mu gihe atayihawe ntiyose urumva bidasa
Iyimari iboneka ku isoko kiteye ubwoba. Iyimari iri ku isoko abantu bajya kwiga. Iyimari iboneka ku isoko kiteye ubwoba bakazuba. Yego. Byaba ngo agahwa kuwundi karahanda. Mm. Kuwundi atari wowe. Wowe utunze kimenyi watwaye muri reyo kuko yabuze rekretemo. Reyo nayo gutwara serumogo. Nabyo nurucabana n'urugero nanze. Bise nibuka kese zirasa rwose. Kese zirasa. Bikaba igitego kimwe kuri kese zirasa byo kugurwa rwose. Kimenyi wishyuza rekretemo. Yego. Nyamara amashezerano yasinye atarayasoza. Ariko kuko ko yishyuza yari yemereye kwigendera. Kubera ko ibyo mwumvikanye nabyo wamuhaye. Ubwo rero nicyo numva ko serumogo nawe abashe kuvuzikorera za guhomba. Uko byaba bibaye ibibazo bikomeye ahubwo nanjye kwikanga. Aho si umukinnyi wundi se byakagoranye. Ko ibi mvuze ndongera nkotinge ndagira ngo muhite mubihuza mu byanarizeho. Ndakotinga manager wa Pichu n'umuntu bita Abedi yitwa Arno. Yego. Ejo yarampamagaye. Taktici. Yarampamagaye arambwira ngo banditse amabarwa basesa amasezerano ya Kiyovu Sport kubera ko ari byo Kiyovu Sport bagomba itigeze yubahiriza. Barababaye batatu. Kandi ibi yabibwiye Vice President wa Kiyovu Sport General yarabanje arabimuteguza. Yabibwiye Juvenal, yabibwiye abantu benshi arabateguza arababwira ngo ntihazagire umuntu uvuntera amabuye. Ibi by'abakenye banje Pichu na Bede mu bagomba ntibigeze byubahirizwa. Kutubahirizwa nanditse Ferwafa na yandikiye barwa nseza amasezerano. Ibi nabibwiye na manager wawe. Biyongereye kuri Serumugo. Ibi birashyira Kiyovu Sport hehe? Ata ko bitangiye kubibazo bikomeye. Ese nabwo ngo iminsi itarenze ingahe Juvenal avuye kuri ubutaka ko numva ibintu bitangiye guturika. Ibintu bitangiye kuba ikibazo kazu. Agiye hari barafite ikizere. Biragaragara ko ikipe ari ya Juvenal. Echande. Ariko nawe yarose gupostinga ku mbuga ze nkoranyambaga ati umuntu wakwiye kuruhukamo anaseka yihagarariye ku mazi. Yambaye imyenda ya Kiyovu ariko yihagarariye ku mazi ashyiramo n'akantu ko guseka aricecekera. Iminsi mike avuye kuri ubutaka kazu. Induru ziravuze. Ikipe ntabwo iyoborwa n'amagambo. Ikipe n'amafaranga. Ariko hano nawe hari icyo niba umushinja. Izi transfer zose niwe wazikoze. Niwe kandi akajya konsumira abantu uko ibintu yabisoje. Ni bya bindi wayoboye rero ntashaka kuvuga amazina. Yasigiye ikipe y'abakinnyi bose bashoje. Ariko nyamara uyu musigiye tumuririmba ngo ni umuyobozi mwiza. Ariko abakinnyi bose barashoje aranyonyombye ayisigiye ayegese ku wundi. Ayegese ku wundi. Abizi ko ari ugutangira azira. Gutangira azira. Ariko urabona naba na kanaka. Ubundi bimunaniye bati nakigenda ariko sifite abakinnyi icumi cyangwa barenga bakeneye kongera amasezerano ayo mafaranga uwo mwanya urayabona. Byagorana. Ubwo nibyo tuvuga n'ibi byose tuvuga bya Juvenal ariko nanone barishyuza niwe bishyuza. Niwe. Ntabwo ari ubuyobozi buriho ubu. Ntabwo ari ubuyobozi buriho uyu munsi wa Siri. Kuko ibaze kuva kuri Coutinho. Coutinho hari amafaranga bamugomba batamuha yashoje amasezerano. Ngolo Kante uyu mwana bita Muhoozi. Twarivuga nibwe yarambwiye ati Kiyovu Sport bandimo miliyoni 6. Reba umwana nawe arimo arasoza uyu n'umwaka wa kabiri nubwo yasinye 3 baracyamurimo miliyoni 6. Nuza kureba abandi bakinnyi urasanga harimo utwo dukese ni benshi ku buryo bishobora guhagarara nka miliyoni 50 zari kwishyura imyenda y'abakinnyi bari gusoza amasezerano n'ubundi. Niyo mpamvu wana Serumogo yavuze ati ngewe rwose ndi free. Icyiza yabyivugiye nta cyerekezo abona cyo kubona amafaranga ye. Pichu na Abedi bavuze bati dusesa amasezerano, turifuza gusesa amasezerano. Ferwafa kemura ikibazo cy'abakinnyi vuba. Ubwo mvugana n'umuntu muri Ferwafa yabimabirije arambwira ati nibyo abo bakinnyi bose bagaragaje ko bashaka gusesa amasezerano muri Kiyovu. Niyo mpamvu FIFA itakiranzika ko tugiye kumisinga Kiyovu Sport muri shampiyona ari imeze neza. Kuko nge nayikuye ku gikombe Serumogo adahari ukaba udafite Abedi ukaba udafite Pichu Kiyovu ntayihari. Kiyovu Sport ntabwo ntayihari kazuba. Udafite Serumogo Pichu na Abedi Kiyovu Sport irahari. Igikombe kiriho abantu batatu gusa. Igikombe kiriho ikipe eshatu. AS Kigali, Rayon Police, Rayon APR. Ubwo amakipe abwirwa AS Kigali, Mukura, Rayon Sport, ntandi makipe akinisha abakinnyi b'abanyamahanga ndetse na APR akinisha abanyarwanda. Serumogo Pichu na Abedi erega ikibazo none tumaze kubona umaze kubivuga n'akanwa ke ni Serumogo. Abandi ntibarabivuga ariko amakuru nabwiwe nabo ndetse na manager wabo yambwiye ngo niyo wabivuga twe twamaze kwandikira Ferwafa mbaza muri Ferwafa arambwira bati wi dakoro hari amabarwa kimwe turabona ya bivuze ngo kuri Kiyovu Sport
Ha muntu wifuza kubona Kiyovu Sport itatana rwose oya. Nge ndifuza kubona Kiyovu Sport igikomeye kazuba iremereye. Abayovu Ya bari byiza ko birafasha championnat. Abayovu nibicare bisuganye General Terry ntambwe wegereka yumba mwegere Saidati Mukanoheri mwegere Honorable mwegere abandi bayobozi muhuza imbaraga mwishyura ababakinnyi. Kuko ni mutabishyura. Bafite droit ijana ku ijana wabigarutseho uko mwatwaye kimenye mu byibuke uko polisi yatwaye rutanga wa mugano wa kazungu ngo akebokaje wa mugarura ibyo mwakoreye abandi namwe ngo bibageze nibazo bikomeye cyane agaho kuwundi ngo karahanda agaho kari kuwundi karahandurika karahandurika kanya numva bavuga hanyuma hanta turimo turabona byinshi ariko nabwo turimo turabona imbuga za Rayon Sport cyangwa n'izundi muntu tubona amafoto ya Ruvumbu arambika umukono ku maseza niki kirimo kiratinza transfer kuri Ruvumbu nta kindi kiri kuyitinza Ruvumbu ntabwo ari ikibazo cy'ifeza ku munsi weje ubwo duhita turabyinjiramo turajya kuri Muhajiri ryari buriya Muhajiri turi tumujye nyuma nabonye abantu benshi bari kutubaza kuri transfer ya Ruvumbu ubwo bantu cyane baduhaye kibuga Asese kara ngo kwada sinye bimeze bite kwa nini hasinye icyumvirizo mikoro za Region TV 10 zakubise muri Rayon Sport yagaze gutya ku munsi wa saa 10 habaye inama yahuje ari Nyengo Francis Christian Mbaya na Jean Fidel president de l'équipe Rayon Sport vice president de l'équipe Rayon Sport Roger umushinzwe umutungo wa Rayon Sport Olivier umunyamabanga w'ikipe Rayon Sport namenye Patrick bicaranye n'umutoza ndetse na Kayisire Kayisire vice president wa kabiri wa mbere wa mbere sinibuka neza nibyo Kayisire ni wa mbere Roger Kabo wa kabiri bicaye mu biro n'umuntu bitari Nyingo Francis Christian baganira ibi bikurikira ikintu cya mbere baganiye na Haringingo Francis ni Haringingo wageze mu mbere ni we wafashije mu mbere donc batanze ikaze banamubwira ko bifuza kuganira nawe baramubwira bati kora gerageza udukorere Samaria uburyo faza yarangiye Haringingo araterura ndimo ndakotinga ibyavugiye mu nama nageze amahirwe kuganira n'umwe mu bantu bari bariyo ampayo mu nda y'isi arambwira ngo Haringingo ijambo rya mbere yatewe yaravuze ngo president n'abandi bayobozi ndi hano nk'umutoza udafite ikibazo na kimwe ndi hano nk'umutoza wifuje kubabwiza ukuri sinshaka kugirana ikibazo na Rayon Sport sinshaka kujya mu manza na Rayon nta nubwo nzi ikiri behind ya scene nagerageje gusaba appointment kugira ngo tuganire namwe mbere yuko njya mu kiruhuko mu gihugu cy'u Burundi mumbwira ko tuzaganira yego ariko mukomeza kuba busy muri championnat hamo hagati Rayon Sport iyo yatsindaga twabaga turi kumwe nawe ariko gutsindwa kwa Rayon mwarantereranye ubw'iyo mpamvu mbere yuko numva ibiri mu mitima yanjye vari wasongeye ngiye kwikora yanjye muri fazari ntabwo yagenze neza kubera impamvu zitandukanye arasindeta yasingombwa kuzigarukaho icyabaye nuko hari Nyingo yahise ababwira arababwira ngo niba mubona ibyo nakoze bitameze neza dutandukane neza mu mpembo kwezi konyine uku kwa 12 mushaka undi abari baraho basa nk'abikanze urumva abo bazi ngo niwe ufite ubwoba kumbe abatanze ni nk'uko kundi k'umuntu wiyahura arabatanze arababwira ati ngiyewe mu mpembo kwa 12 kubera ko mbona hari ibyankumye mu nkokora bituma ndatanga umusaruro ikipe mushaka undi mutoza birashoboka ko njyewe nari ku rwego rwayo ndakotinga perezida niwe wateruye ijambo aravuga ngo ntabwo twazanywe n'icyo icyo si cyo cyatuzanye twazanywe no kubaka kandi turimo kubaka hari uwigeze aho ugira icyo akubwira tuza abanza ugabanye tansiyo biragaragara ko usa nk'umuntu warakaye ufite ibindi bintu biri muri wowe shyira hasi baro tuganire duhe vari wasutuje neza kora statistike ababwiragira gute arababwira byose cyane ko bafite umutekinisiye Kayisire wize guto wakinnye umupira wize gutoza ubizi ufite centre arabizi nabo bajya mu mibare nyine barabyumvikana baraganira ariko hari Nyingo nawe bagira ibyo bamubwira nk'amakosa hari abakinnyi bamwe na bamwe
tutigeze tubona mu kibuga hari abakinnyi bamwe na bamwe bagiye ugirana n'ibibazo biravugwa hari abakinnyi bamwe na bamwe burabura ibintu byinshi cyane barabiganira byinshi cyane hari inkingo rababwira ngo sinagiranye ikibazo n'umukinnyi muri mukuru sinagiranye ikibazo n'umukinnyi muri police sinagiranye ikibazo n'umukinnyi muri Kiyovu uyu munsi nyigiranye n'abakinnyi ba Rayon Sports aza no kumenshoninga amazina ya bamwe mu bayobozi bigeze kuyobora ryo sindi bubavuge mu mazina amenshoninga avuga ko ari bo kibazo mu bimwugarije muri vestiaire abo bantu babigira mu ruhare haranabamenshoninga n'abantu cyangwa numwe sindi bubavuge mu mazina ugaruka ko ari umwe sindi bubavuge mu mazina nge nimo ndatanga ariko bishatse wana yavuga uri munyamakuru n'ubundi uri kuri reporting uri kuri reporting ibyabaye n'ama n'ubundi ndakumva prosperity ngo nibe kibazo kandi umuntu akambwira ati prosperity yagize uruhare rwo kuzana hari ingingo iyo ni ya mpamvu ya mpamvu yo kumvangira akazi yego nta nubwo yabyitwaza ibyo bantu akambwira ati ko prosperity ari we wagize uruhare kuzana hari ingingo muri reyo bagirana ikibazo guke nge simvuze hari ingingo ni kazungu nako simvuze prosperity kazungu muvuze ayo mazina se hari ingingo yavuze na ya kumuvangira mugira ngo nakinisha kamara wabize kuri mikoro hano nge navuze muri champion mo hagati none se utaje nawe yavugaga nawe tukajya kure yuwo ngu oya nari ingingo yavugaga no sabo kamara cyo rero sports zimeje kazungu nacho kumeze ari usibye ko atanayoboye prosperity yari vice perezida yari ayoboye vice perezida mu gace gake kazungu kwa amenye ipira ahubwo yari kazungu iyo ikibazo gishakirwa umuti bisaba ko abantu basasinze bisaba kugishyiraho umuti reka tureke kubica hirya nibyo ni prosperity yego kugira ngo nazungu n'umunyakuri ntibizabe ikibazo cya prosperity kwinshi cyane ntidushaka ko haba ikibazo cya prosperity cyane akavuga ati nabuze turashaka ko ikibazo cya Rayon Sports kijya mu mucyo cyane rero ni natsindwa n'umutoza bigaragara ko ari umutoza nta kindi yitwa so ari inyingaza no kubikomozaho aravuga ngo abakinnyi barimo ba kamara barimo ba muvandimwe n'abandi batandukanye hari abakinnyi bitwa ko ari abakinnyi baba donc baba bari hafi ya prosper sometime iyo batakinnye aho kugira ngo bajye kuri reporting kwa Patrick umunyamabanga wa Rayon kuri perezida wa ekipe Rayon Sports cyane ko ari we bosi wabo bose ko ari ubahemba cyane ubahemba cyangwa ngo bajye kuri vice perezida Roger cyangwa ndahubwo birukira kwande kwa prosper bigatuma hazamo ikibazo mu rwambariro hari nyinga aravuga ati cyo ni kimwe mu bibazo mfite perezida Rayon Sports buriya ni umugabo w'umuhanga w'umunyabwenge we urumva yumva impande zose perezida Rayon Sports akeneye prosper ariko akeneye na hari ingingo ku rundi ruhande yego abagomba kubitwara mu buryo buri diplomasi perezida Rayon Sports ngo aramubwira ati si twebwe abayobozi bawe none se urita ku bya prosper niba twebwe tutarakubwira ko hari ikibazo ufitanye n'umukinnyi runaka tutarakubwira ko hari ikibazo runaka biragutera impungenge ziki ariko hari ingingo ako kantu kakaba karimo ako kantu ko karimo ko gutinya prosper cyane mumara impungenge baramubwira bati tuza we tubwire icyo turi gukora ifaze returu natwe turajya ibyo tugusaba hari amakosa ufite hari ibyo tugusaba are you ready tujyane nawe hari ingingo ati ngende tayari tujyane ndi mu mujyo nta kibazo nge nzatanga ibyo ngomba gutanga yego ubuyobozi bwa Rayon Sports bumwemerera ko mugomba kumugurira abakinnyi ubwo nari ngeze ngo mpite njya kuri Ruvumbu nyine impamvu Ruvumbu yari atarasinye yego Ruvumbu impamvu atasinye yaraje aza ari nijoro ahita aryama kuryama kwe perezida wa ekipe Rayon Sports muri iyi minsi ari bizi kubera utu tunama abayobozi b'amafani club bashaka kureba uburyo returu bayitegura mu buryo buremereye arimo aradiringa n'abandi bafatanya bikorwa bashyashya arimo aradiringa n'abandi batandukanye yari afitanye appointment na hari inyungu nimugoroba na komite yose yego ahita ashyirayo Ruvumbu rero update mfite amakuru none ahangaha ariko numvise ko hari amakuru nanone numvise avuga ngo ni feza ntayihari nta mafaranga ahari kuri Ruvumbu nundi bakenera oya oya no kubeshya no kubeshya ngo amafaranga no kudoda doda simbizi wakomeza niyo mpamvu nagize impungenge ndavuga ni Ruvumbu niyo atinze gusinya kuko nta mafaranga ahari aba rero ko mbona bafite impungenge ko amakuru mfite nayo ngaya gapapu ngo amakuru nkesha abantu bo muri reyo uyu muntu wo muri Rayon Sports ma information abishatse nkavuga amazina ntacyo bitwara ariko kuva atarabishaka se ndi buyavuga aranyandikiye saa sita n'iminota 22 arambwiye ngo amakuru yanyu turimo turabumva Ruvumbu uyu munsi arakora medical test ibindi ni nyuma ya medical test ntitwemere gusinyisha umukinnyi atarabanza kunyura kwa Mugemana dore ngo ubu butumwa se ndimo ngubu rwatubyaye yari yarakizanye na Traore ati yatinze gusinya kubera medical nibyo iki kintu si cyiza se Traore cyane niba
niba atari niba ari mu buryo nyabwo umenya ko afite imvune cyangwa atayifite imiterere y'umutima we n'iki imiterere y'umutima wiwe niba koko bikorwa uko bikwiye kuko ndabyibuka kuri transfer ya Traore yakiriwe yarakiriwe acaho nawe igihe kingana nk'iki cya Ruvumba atarasinya yanyuze kwa Mujyemana nka kabiri babona mu ivirije harimo ikibazo biva ngombwa ko bagomba kwitabaza n'abaganga bisumbuye bafite n'ibyuma byisumbuyeho ngo banze barebe babona gutanga go ahead ahita asinya muri reyo ubwo ihuta iminota nayo irimo yego nibyo navugaga ni uyu mugabo bita Ruvumba bakunze ba ekipe ya Rayon Sports amakuru no kubanza gupima ubuzima bwe akabona gusinya eh amakuru tuvana inside nuko Ruvumba bari bunze kubanza kureba ubuzima bwe bumeze gute umwuka wo mu mutima utera gute ese nta mvuna afite nta niba nazarubaga impande zije zipimwa simbizo ubwo rero barayireba niba na irimo donc barashaka kubanza kureba hanyuma nibikunda nibasanga meze neza bidasubirwaho Ruvumbo araza guhita asinyira ikipe ya Rayon Sports ndabona nyandikiye ati amafaranga ya Ruvumbo arahari cyane rwose wa muntu n'ubundi umpaye ubutumwa amafaranga ya Ruvumbo arahari so icyo cyo ubu ni ubutumwa nkesha abantu muri Rayon Sports arambwiye tamaze na singombwa kuyavuga so ngibyo rero kuri Ruvumbo n'abakunzi ba ikipe ya Rayon Sports n'icyo umuntu yababwira hanyuma ikindi cyanaganiriwemo aho ngaho namenye muri iyo nyamugigima nuko baganire basanga asigaye ntagiye yahawe nta n'imikino bamuhaye ni nacyo kibazo nari ngiye kukubaza nta mikino yahawe yego ikibazo nari ngiye kukubaza ari amakuru arimo aravuga ko Ferwafa yamaze kwakira urwandiko rwa Rayon Sports ruvuga ko imyanya y'abakinnyi yagakwiye kongera igasubira kuri 33 nk'uko byagenze kuko batigeze babona itegeko rivuguruza irye ryashyizweho muri covid yego ayo makuru yaba ariyo ibaruwa yageze muri Ferwafa amakuru n'impamo ibaruwa turayifite natwe ubwacu hano dufite copy kuri radio 10 na TV 10 birumvikana copy twavanye muri Ferwafa rwose kesha bamwe mu bantu amakuru hari nuko Rayon Sports isigaranye umwanya umwe nyuma yo kuzana Ruvumba yego barahita baba makinyi 29 asigara umwanya umwe yego hari Youssef Rabi ushaka kuza muri rewandikire Rayon Sports yibwira ko ashaka kuza hari umwataka Rayon Sports irimo gushaka yarimaze kurambageza abakinnyi nka bane n'uyu Hakizimana Muhadjiri tugiye kugarukaho nawe hari ibiganiro na Rayon Sports hanyuma abafana bavuga atari ko se amakipe yo mu Rwanda ashaka kubafite ikibazo noneho icyabaye n'iki kuri Rayon Sports bandikiye Ferwafa muri Samari ntabwo nibuze kuyisoma ni page ebyiri nini Rayon Sports yandikiye Ferwafa imsaba iyimenyesha ko mwibarwa banikiwe n'umunyamabanga w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda bababwiye ko bagomba gutangira gushaka uburyo bongeramo abakinnyi soko rizatangira ku itariki ya mbere rirangire ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa mbere ariko batemere kurenza lisanse 30 bivuze ngo ikipe yari isigaranye imyanya ibiri ubwo uzongeramo babiri niba wari usigaje umwanya umwe ubwo uzongeramo umuntu umwe ibyo kuvuga ngo wasezera abakinnyi ngo urabona ngo batanu bagiye ibyo ntibibareba yego icyo bareba no kuri sanse 30 zuzura muri Ferwafa byo kazungu bavugaga itegeko rigomba guhindurwa abantu bakareka kuba donc kubana bakumva abanyamuryango b'amakipe atandukanye kuko ibi nubwo Rayon Sports tuvuga ngo yanditse na AS Kigali na Kiyovu Sports navuganye n'umuntu wayo mu gitondo ambwira ko nabo bagiye kwandika hanyuma Rayon Sports bandikira Ferwafa bayibwira ngo itegeko mwatwandikiye nyamo mabwiriza mwatwandikiye muri covid mutubwira ko buri kipe yemerewe kongeramo abakinnyi barenze 30 bakaba 33 muri covid mu mabwiriza mwaduhaye mbere ko shampiyona itangira nta tegeko ricishamo umurongo iryo bwiriza bivuga ngo hari irindi ririsimbura niyo mpamvu twebwe duteye intambwe dusaba ko mwatwemerera nka ekipe ya Rayon Sports nk'abanyamuryango ko n'ubundi twakongera kuzuza abakinnyi 33 yego iyi ni ibarwa ya Rayon Sports hari ya AS Kigali hari Kiyovu Sports hari Mukura anamenye nayo kuri muri uwo murongo n'abandi batandukanye so Rayon Sports yabishingiye ku kuba muri iyo nama bumvikanye ko umuntu bita Boubacar Traore ari mu nzira zisohoka Ramadan Kagwi undi muntu wiyongereho wa kazungu ni umuntu bita Musa Kamara nawe namenye ko yiyongereho mu bagomba kugenda so kuri Rayon Sports rero were arasigaye kandi sibarwa ibarwa irahari rwose copy turayifite nka radio na TV 10 twavanye muri Ferwafa ariko iki kintu ni ikintu bakwiye kubanza kureba kazungu wasirimura kivuga hiki ikintu kimwe mvuga murakivuga iki nari mvuzeho ntacyo nshaka kuvuga kindi iki ni kintu nagiye kongeraho turi mu bintu by'imbitagiye niba uyu munsi Joseph yamaburugero aravuga ati mu mategeko
iyo umukinnyi mwatandukanye ntacyo kwishyuza ntabwo uyu munsi Kigali itegetse kugumana Rugwiro na Kalisa Jamil kandi n'undi munya Kameruni atari kwa n'ikindi kintu burya ngo iyo umukinnyi atakoreshejwe muri sezo cyangwa fazari biroroshye kumusimbuza ibintu byose firabana n'uyu munsi Rugwiro ntigeze agaragara mu makino 20 bayise Kigali fazari Kalisa Jamil ntiyagaragaye uwo munya Kameruni ntiyagaragaye utaragiyeho wese burya ngo biroroshye kumusimbuza yego utarakandagiye mu kibuga niyo atajya mu basimbura nabyo ngo ntibyemewe urumva rero byacu birafunze gusa ahantu hose aravuga ati niba binaniranye kuri muri ubwo buryo bundi utarakoreshejwe turagatira urebe akandagiye mu kibuga ariko umukinnyi rero ivuga ngo uyu sinamukoresheje ntiyakandagiye mu kibuga kandi ntacyo mbona amariye kumusezerera burya ngo biremewe ukamusimbuza undi tuve muri ibi bintu bya kera rero niba utandukanye n'umukinnyi ntacyo akwishyuza musimbuza undi ikindi kintu Tanzania siko rugenda iryo tegeko rigomba guhindurwa n'abanyamuryango uyu munsi Tanzania urugero yanganira kuri Gaheri Bigirimana niwe uvugwa cyane baratandukana neza kugira ngo ibone kumusimbuza Bobo Sibyarwango nisi wacu ikindi kintu gihari numva bakwiye no kurebaho gikomeye aho bigoraniye ngo randire ndi kumana randire waguzwe ntasimburwa ariko aracyafite lisansi ya SK aruna niyo nzima na Libya ubwo agarutse agarukaga mu myagakina nawe yumvira kandi yawe transfer ikindi kintu narindi kuvuga ariko ngo niba turimo turavuga basiri niya dushakira jire ku murongo wa telefone iminota irimo kugenda cyane iminota irimo yagenda iminota yagiye waza gushaka umunsi wewe uzamushaka kuganira kwa gatandatu n'umunyamabanga yego kwa gatandatu icyo narindi kuvuga cyane icyo narindi kuvuga niba barazanye uburyo bw'ikoranabuhanga bwo kwinjiza umukinnyi muri system bigaragaza ko umukinnyi havuye bita bigaragara cyane niba hano agiye Libya biragaragara biragaragara ikindi kintu gihari urumva niba umuntu yinjiye muri system nanone mu gihugu cya Libya n'urugero bikagaragara ko yamaze gusinyira ikipe hari ririzi nuvuga ngo ararizingwa hano ajye gutangira akazi hariya bibaye byiza niba mwarazanye iyo sisiteme ngo ntiyamusimbuze niba mwarazanye iyo sisiteme niba umukinnyi umwe avuyemo yagakwiye kujya asimburwa n'undi rwose niba atari ibintu by'impapuro ibintu by'impapuro byavuyeho twagiye kuri sisiteme hanyuma anta Hakizimana Muhadjiri iki kintu dutanga inama kazo iki kintu nubwo intambwe yatewe na East Kigali yanditse Kiyovu ikaba igiye kwandika ndetse na Rayon Sports ikaba yanditse iki kintu ntekereza ko nta munyamuryango muri 16 bakina muri shampiyona y'iki gihe cya mbere kitabera ariko se ni ngombwa ko bandika kitabera igisubizo ubuse Tanzania bagakwiye no kubireberera ahantu bireba kurebya bakabona ari umupira w'amaguru mu Rwanda kafu yagateye intambwe kazungu mu buryo bworoshye cyane ni ngombwa ko abanyamuryango bihuze cyane akavuga ati kuva bigaragara ko ari abanyamuryango bafite ikibazo nk'ubu ndaguha urugero mukura Victory Sport muri shampiyona ejo bundi ndabizi ko byari byabagonze kubera amafaranga bari banze kwishyura umutoza byabaye ngombwa ko habamo inyoroshyo mukuri sabirwa na Ferwafa kongeramo abakinnyi kubera ko yari ifite mu shampiyona yarangiye urabyumva ko shampiyona irimo hagati numango ku ruhande rwa Ferwafa bagateye intambwe bakavuga batoke niba hari abanyamuryango batanu batandatu barindwi bagaragaza ko hari abakinnyi batandukanye nabo cyangwa bazatandukana nabo reka twemere abanyamuryango bongeremo abakinnyi cyane ko ntawe no gukomeza shampiyona liga no gukomeza shampiyona hari ikintu mwibagirwa EPR 29 kazuba 33 buze ejo twarababaze ko bamwe ngo ni 29 narabajije umunamwe ngo ni 29 simbizi ariko mu rwego rw'uko wenda nishaka no kongeramo Kiyovu ifite imyaka 29 uyitinda wenda nta mukinnyi ishaka twihatira APR twihatira polisi n'izindi turavuga abanyamuryango bose ariko mu rwego rwo kuvuga ngo turashaka gukomeza shampiyona zana abakinnyi bakomeye yego nabyo byaba ari byiza kurusha urumva zana abakinnyi bakomeye inzira yo kugira ngo baze ni iryo dirishya ryo mu kwezi kwa mbere cyane urohereza amakipe kuzana abakinnyi batuma shampiyona ikomera cyane twikina shampiyona yo kurangiza umuhango gusa uyu wongo irakinwa ariko sirakinwa nande niba Traore aje yarafloppinze niba kutinyu Kiyovu ibona ko ntacyo kimariye mwibeshyo muri Kiyovu Sports ikintu abandi bakinnyi bashya nayo ikarekura bakutinyu n'abandi bashyiramo abandi bashya ibyo ni ibintu bitakabaye bigoranye ubwo rero je sinumva ko bagomba no kwandika Ferwafa ikeneye kubireba yagakwiye kubirebera kure hanyuma bigakunda hanyuma anta yego imwe mu nkuru dufite nyamukuru tugiye no gusohora izo mbere yuko tujya no mu karere ka Nyanza tukavugana Kamara Kamara na jene na jakora na wendi wa mrekure na hachi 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 na wendi wa mrekure kazunga itasoza fe nuni sina mufugira hichi
Naraba wenye mwumanya tumubone machi ya gasoji na wenye kuna chini utajirisha aliko na wele ya gomba kujenda nukari ferugofa njini nukari ferugofa uruma nayo ibafasha aliko haraba chini watakabumye mrile chani ya gomba kukura na wele ni ya gomba kusigara kore yo chiresewe ni tafitu ushobozi ya gomba kukura chini hama tanu basha noneho abo bawele bakagenda akabonde kabanyamahanga babasimbura bakomeye batanu bakaza rwose muri fase ritura bikaba byagenda neza cyane yego asiri wari ukiri kutubwira kuri izo transfer zose ariko hari n'indi dufite iteye ubwoba ya Hakizimana Muhajiri ivutse uyu munsi ku nkuru twihariye iteye ubwoba cyangwa nibyo twamenyera abafana ni bakuvuga ati abo bakini si ukugura amazina gusa Muhajiri uko aje baba mu Rwanda ese nanye nabitekerejeho Muhajiri uko yavuye muri police umwaka yikinyemo nibwo buryo twari twiteze cyangwa no guhora turwanira amazina gusa ku bijyanye n'ubushobozi cyangwa ibijyanye na umusaruro nyine yatanze muri polisi polisi yano utari saro watanze umusaruro reka tubanze tubwire abantu ko saa sita na mirongo ine zigeze abantu benshi batunze smartphone usanga bafitemo app za social media gusa abandi ntibarimurira koje bank telefone zabo yitwa koje
tuba turi kumwe na Safintra n'abakozi bayo tubifuriza kugira mwaka mushya muhire. Safintra rero ni uruganda ruherereye hano mu Rwanda rukora amabati meza cyane n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi bitandukanye nk'ama insulation, amabati atanga urumuri, amavisi yagenewe gusakara neza, hanyuma tukagira ibikoresho bigabanya cyangwa bikongera ubuhere mu nzu. Hari n'ibikoresho bisohora umwuka mubi mu nganda bikinjiza umwiza. Akarusho ku bantu mukeneye kubaka inganda n'ubuhunikiro, bakuzaniye ibikoresho bikoze mu byuma ariko bigufasha guhita wubaka ku buryo bwihuta, ku buryo za raw materials wamaze kugura uhita utangira uruganda ugakora utagombeye ko barwubaka ngo sima ziri ubanze zumuke ngo aha nitwagerekaho ngo beto ngo irabanza ngo igende gutya na gutya ngo biragenda ukunuku. Icyo usabwa wowe ni kimwe, ni ukugura ibi byuma gusa, baraza bakabigushingira neza cyane, bafite uko bigenza uruganda rukuzura mu buryo bwihuse cyane. Umuntu wese ukeneye kugura produits zabo anyira kuri shop akadomo Safintra Rwanda akadomo.com. Tukabwe premier igatwirebera kuri DSTV barakubwira ko decoder irageze ku mafaranga 5,300. Ibisigaye byose na amafaranga uri buze kongeraho ajyanye na abonnement uri buze kugura. Ku muntu wese rero dukurikiye ukeneye kuba wafata ayo mafaranga ukaza ukigurira DSTV, niyo decoder rukumbi iri muri iki gihugu cy'u Rwanda itanga ishusho rya Full HD. Ndabisubiramo, Full HD inameze neza cyane. Rero ni muyegure byose biraza kuba bigenda neza cyane. Uranyumva neza cyane Hitimana Claude? Wasili. Umeze ute? Akomeye. Nyanza kuguye neza? Nyanza, ariko amasura y'abantu b'Inyanza ndabona ari abantu batishimye, sinzi kandi gare baribona. Kubona abantu b'Inyanza sinzi rwose, ndabona batishimye. Barasiritse. Abantu b'Inyanza ko nababajije bakanga bati twarahinze tureza. Ariko ko muna nta batishimye kandi mbona ari ibiro. Hanyuma se iyo race iri kubera Inyanza yitiriwe Loyo, igeze hizi saha amakuru ayirimo nayahe muri rusange? Amakuru rero nabaha kugeza ubu ngubu bagurutse mu masaha yine n'igice. Abakinnyi bakuru barimo barakora ibirometero 105 kuko barimo barazenguruka uduce dutandukanye two mu mujyi wa Nyanza. Rapu 15 nizo bakora bakuru. Ubu rero hasigaye rapu zigera kurenye. Rapu imwe ireshya na birometero 7. Uwitwa Mugisha Moise yakamejeje rwose kubera ko kuri rapu ya 3 gutyo yafashe icyemezo. Abakiri bari kumwe 4 barimo Karadio, Mani Boy Eric, barimo Samoza Eric ndetse na Samuel. Arabacika aritwara kugeza ubu ngubu harabura rapenye. Ubu tuvugana nibwo arenze ku murongo nyine aho barangiriza aho agiye kuzenguruka nyine 4 akabasoje. Niwe rero uri imbere aritwaye wenyine, ari inyuma ye hari Manisa Bayo Eric Karadio, niwe umukurikiye akaba ari kumusigaho umunota n'amasegonda 20 akazaho indi gurupe y'abakinnyi 2 barimo witwa Samuel na Muhoza Eric. Urebye nta nigihindutse, nuko nkuko jyewe mu busesenguzi bwanjye mbona isiganwa ry'umunsi ribuze kurangira, nta gihindutse. Moise araritsinga, Karadio arabu wa 2, Muhoza abu wa 3 cyangwa Samuel bakurikiranye gute, kuko abandi bo bari inyuma. Moise arimo arabasiga mu minota 3 n'igice hafi. Aba rero ni elite, ni abakuru mu bagabo. Hanyuma abakobwa bo barabura lapu imwe kugira ngo basoze, abakobwa n'abajeniyoro kuko bakoramo ibirometero bingana mujya abakuru bazengurutse inshuro 15. Abakobwa bakuru women elite ndetse na men juniors n'amajeniyoro b'abahungu banyonga bakora ibirometero bingana. Bo rero nabo bari bugufi gusoza rwose, barabura lapu imwe kugira ngo basoze. Bo rero icyo navuga ni uko mu mujyi wa Nyanza nabonye abantu bagejeje kwitabira, nuko navugaga ndi mu maso yabo ndabona batishimye cyane, bari kubona batamenyere ko amagare akunda kurangiriza hano. Bitandukanye rwose n'abantu bazamusanze n'ahandi,
ariko wabonaga rwose aho ryagera inyura aho ryagera inyura rwose ku mihanda habaga hari abantu umugabo make n'icyo navuga ubundi bahagurukiye mu rukari no bahagurukiye nyine bagenda bazenguruka gutyo muri Royal Nyanza Race Hitima Karame igaru zarimbwiraho neza cyane ku munsi w'ejo turimo turakora urukiko rwanyuma rwa 2022 ejo no kuri sesengura mu buryo bwimbitse cyane reka ngumane n'uyu niyi nzobere mu kijyanye n'amatransfer gumye nyibwirira bya muhajire sawa sawa yari Hitimana anta komera muvande sorezi bya muhajire twitahire Hakizimana muhajire kazungu numvishe na mufite amakuru nta menshi ufite mu muhungu kazungu akunda cyane ariko kwa mambo ya ma technique kwa mambo ya locomotive Mhm. Uraga karere hari chama hakaba na muhajiri. Ariko mu rwego rwo kuvuga ngo chipe ishaka igikombe. Ariko yarabigaragaje nuko babuze ibitego. Ira championnat y'amatsinda muhajiri yarameze neza cyane. Ku rwego rukomeye cyane. Baritanze bazira Eric. Ku match batwakiriye muhanga. Nabiraga Joseph nti tugomba gutsinda tukamana 3. Ariko ari sigari yitsinda apere nicyo kintu buriya kunganya amanota niho byavuye draw y'imuhanga ari sigari ko ariyo yakiri apere yagomba gutsinda kabona 3 ikagimere ya apere ko zahuye zinganya amanota ari sigari yakiri apere igomba gutsinda ikagimbere birangira zinganyije cyane zisoza rero zinganya kubera ibitego rero muhajiri ku macenga ye namba pasi Hari cyo kongera mu kipe cyaka igikombe cya champion. Arahari se. Ko sindami n'abandi bari rero kuri muhajiri yamaze gusesa amasezerano n'ikipe bita Al Khorod Club. Ikipe muri Saudi Arabia. Hamvu bashesha amasezerano ndakotinga. Ngo arimo ubukene bukomeye. Ndakotinga Hakizimana muhajiri. Bashesha amasezerano kubera ikibazo cy'amikoro recruitment ikipe yamugombaga. Yamuhaye igice ikijyanye n'imishahara Hakizimana muhajira amaze amezi agera kuri 3 cyagihugu kigiye kwakira Cristiano ko numva ari ibibazo yahawe igice n'ese muhajira nari ku rwego rujya gukina hawe igice cyane cyane ikibazo ibintu byo twumva mu Rwanda ukinye ukomeye uvuye hanze cyo se binyibutsa mutsinzi yanje nawe ejo bundi yasheshe amazerano kubera ikibazo cy'amikoro ira kipe yari ifite muhajira arajya he kwanza Hakizimana muhajiri rero ibyo kuba ngo kipe zanditse ngo iki reka mvuga ko amategeko ya Ferwafa ari bugume kwa kuri YouTube cyano murebe kuri YouTube sindi bugende ku kipe zanditse reba amafoto ya muhajiri ari muri iyo kipe sindi bugende ku kipe zanditse ndabona Bertrand ari kumwe no buri kanya muhajiri nari kumugira impungenge kubereze ya mpamvu kazo iyo ukurikiranye no kipe ikina ukajya kuri statistique match bamaze gukinira ku mwanya wa 11 niba nibehe ari twara neza ni titireri donc arakina ubundi wari kugira ikibazo gahita utangira kuba mu muhajiri birashoboka ko ari umusaruro udahagije adakina icyo gihe wabyikangamo kazu ariko oya mu bakinnyi dufite mu Rwanda umurusha ninde urumva wasiri kintu ngenderwaho ni kimwe nawe buriya mu bakinnyi tugira buhanze niwe na Ange bakina icyo nshaka kuvuga urangira naho ntari yewe twemeze kujya mu magazine ndavuga ko Ferwafa niyo bakwandika inzaniko 30 baravuga ati twabyemeje mudahari Nimwabibonaga ni ngari bonaga ni mu champion atangiye mutabizi nimwashize aho gatoki mu gemera afite imyanya ibiri kugeza ubu hari yongeraho muhagire aya sigari afite imyanya ibiri ibyo tuvuga byose iramushaka kurugira irashaka undi na muhagire police ifite imyanya myinshi nyina ngo hari police barimo gutakambira muhagire ariko rekayita abana wa mwana avuye mu gisere imyanya yari ingahe imyanya yari ingahe police arafite imyanya tubanze turebe imyanya police ifite imyanya 6 yari ifite imyanya myinshi na gasoje nabonye ifite 5 yatangiye 24 gusa 24 ni baki cyane kuki police yaguze abakize police yari ifite squad iha ese kazo ntibuka cyagiye babuze abakinnyi 6 nabona ntibuka ko byo byabaye ikibazo nuko bona babanzamo nabari buze gusimbura hari igihe bari babuze n'abasimbura bagiye gukina na Ice Kigali babaye bakya cyane eh igihe hari habuze 6 ngo ndumva yo rero ifite amahirwe yo kugura abashaka yo nagasoje rwose ko kuza 30 yo nagasoje ziravuga ziti have utongera n'imyanya muhajire kugira ngo ubyumve cyane nganira nawe yambwiye ngo si mfite gahunda yo gukina mu Rwanda byagwa kane ndagera inaka ku cyumweru nje mu minsi mikuru mu muryango wanjye
nje kuyisoreza inyarugenge hari ikipe turimo kuvugana hano na Yohano yeme kushobora kuba yatanga amafaranga make muri ikipe kubera ko iyi kipe nayo hari byo ngomba wenda kwisigira bijyanye n'ibiri muri kontara no gutampaye byose mu Rwanda kuhakina yabari option ya nyuma kwa kundi niyi ngiyi naba ntayizeye ariko mbere yuko ibi biba AS Kigali yatakambye Kiyovu Sport yatakambye Lyon Sport nayo bare barimo kumutekerezaho bari barebuza kongera mubare Kiyovu ni mukeneye ahubwo ni gumana barundi fite Sport iramukeneye ku rwego rutaho none se barundi barimo gusesa general arakubwira ngo niba hari amafaranga niteguye gurekura nayo umuntu bitakiza yaba yahaya Bedis inde yahaya Bet Abedis Abed arakubwira ati mu hari venari ati nanye ndashaka kugura umukinyi wanjye yitwa ko ruwanje bakazungu ugomba kuza hano ikintu cyo twemeranye na kazungu ni kazungu rage kuvuga akipe nimwe yo muri iki gihugu idakeneye muhaje muri amakipe y'igikombe waba hararabarusha uhere muri APR mutoto wa majengo urabona APR wasiri APR muhajira none si kiza cyamuhagiri ntabwo ari bicenga ngo byabonana ngo araguye ngo aravunitse ndabona nakora byiza bigicuma rabigenda bipfuye ubusa muhajiri n'umukinyi w'umutekini aje yakwiyongera kuri Jibrin kugeza ubu Jibrin nta mupira afusha ubusa niwe mukinyi dufite udiribura ukina umupira ari we nimero ya mbere disi mu gihugu ako AS Kigali uzi ko muhajiri atajya avunika AS Kigali gurishije arona muhajiri yagakwiye kumuzana aba bakinyi b'irubavu ntibajya bapfa kuvunika akazuba muhajiri gukinira imikino yose akarusho burya umwe yari kagira urabona n'utari ko polisi yiwe yakambakambaga byari byaranze nawe ubwe yivangaga muvaje yavuyemo ifite ibitego hagati 89 assist abari 10 uruvuga ngo mwe murananirwa nuko ngo ariko ibyo arabikora AS Kigali ni yerekeza handi Rayon ni yerekeza handi niyo makuru ya mpaye ariko abishatse AS Kigali bishatse ya pushing uruze haruno kazana yego aho kandi atari tayari kandi atari tayari kuza saba pushing aho garagira ngo ahabwe mishya aho bajye kumurangariraho babure nabandi bagashatse Championi tangire ngo urabona ngo turacyashaka championi kwire gutangira abakinyi bashya wabaguze imyitozo igatangira abakinyi bose bahari ibyo urabona turakiruka kuri muhagiri turakiruka kuri muhagiri abo bose tuvuga bafite imyanya ibiri ibiri kugura abakinyi babiri surumva wajya kwiruka kuri muhagiri ni ruvumbu ushaka undi mwataka numero 9 AS Kigali nayo ikeneye numero 9 nyawe igashaka no simbura Haruna yego ubwo rero tuzakubateye intambwe ubundi kazu bakavuga bati kama mbaye tumuganirize nakoze cyane rero Antoine Kazungu ngo tuzasubira ku munsi w'ejo ishuri rikuru rya Kibogo.